y'Imana ihabwe icyubahiro. Nejejwe nshuti bavandimwe no kubana namwe muri gahunda. Imana yagiye iturinda kandi yagiye igaragaza kugira neza kwayo. N'uyu munsi iracyaturinda kandi ndizera ko iri bukomeze kuturinda kugira ngo gahunda y'uno munsi ize kugenda neza, izina ryayo rihabwe icyubahiro. Reka rero kanya nk'uko umubyeyi yamaze kudusengera, natwe ndifuza ko ukomeza kwishyira mu biganza by'Imana kugira ngo y'ubwayo ibari turinda kandi ikomeze kuturindira muntu ubwayo. Uko yatubanye mu iri joro ni nako ikomeza kutubana, izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Reka ubwo tugiye gutangira kwiga ijambo ry'Imana, tuganira ku ijambo ry'Imana, tureba ibihe turimo, tureba intambara tugenda duhura nazo, uyu mwanya nabwo munyemerere buri muntu wari duhombeka amaso kwinginga Imana kugira ngo muri aya masaha ikomeze kuturinda. Reka duhombeka amaso dusenge. Mwami Imana yacu, byiringiro byacu, turagushimye cyane, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Tugeze mu gihe kigaragara ko gisoza amateka y'isi, tugeze mu gihe kigaragara ko turi mu bihe bya nyuma, tugeze mu bihe bisoza aho twebwe dutangira ubukristo bwacu twari tuzi ko bizaba kera, ariko uyu mwanya tukaba tubona bidusoyeho, uyu mwanya tukaba tubona tubyinjiyemo, uyu mwanya tukaba tubihagazemo. Turagusabye Data mwiza ngo uduhe ibyiringiro bishyitse, kandi ubwo tubisohoyemo tunejejwe n'uko ibyahanuwe noneho n'ibyo twavuze bisohoye mu maso yacu. Turagusabye rero kugira ngo kugira neza kw'Imana gukomeze kubana natwe, kandi imbabazi zawe zibane n'ubugingo bwacu. Uturinde ko twaninira mwuka w'Imana, ahubwo ubuntu bwawe n'imbabazi zawe bibane natwe twese, mu izina rya Yesu, amen. Tumaze iminsi twiga amagambo cyangwa twagerageje kwiga amagambo ashingiye mu butumwa bwiza yagaragazaga ibyiringiro byo kubana n'Imana mu gihe cy'akaga gaheruka. Birashoboka ko abantu batakumva ko muri iki gihe hari akaga kariho. Byashoboka ko abantu batashobora kumva ko emwe hari n'akaga na gatoya gahari. Ariko nshuti bavandimwe, ndazi neza ko akaga gahari. Ndazi neza ko akaga turimo muri iki gihe karimo kagaragara kandi kazakomeza kugaragara. Bityo rero niyo mpamvu nifuza ko ingingo twagiye tuganiraho igaragaza ibyiringiro byo kubana n'Imana mu gihe cy'akaga gaheruka tuyiganiraho mu buryo burambuye, kandi ndizera neza ko Imana iza gukomeza kudufasha kuyiganiraho. Mu gutangira iki cyigisho cyacu, twabonye uburyo Aburahamu umugaragu w'Imana yahamagawe akurwa muri Uri y'Abakarudaya, akurwa mu muryango wabo, ndetse mu guhaguruka tubona bimwe mu byo yagendeye ahaguruka ko yumviye Imana, ashingiye mu kwizera arahaguruka aragenda. Ariko kimwe mu bintu byatumye asa naho agorwa n'urugendo nuko we ajya guhaguruka yahagurukanye n'abantu batahamagawe. Bikaba bigaragara ko no muri iki gihe cya none ingorane dufite muri iki gihe zizagenda zishingira mu guhaguruka kw'abantu bahamagawe n'Imana abandi batarahamagawe. Ahubwo umuntu yakwibaza ngo mbese nabwirwa n'iki ko nahamagawe n'Imana? Mu by'ukuri umuntu wese ahaguruka cyangwa atangira kugenda ishuri, atangira kugenda muri urugendo, hari uburyo Imana yamuhamagaye, hari uburyo yamuvanye mu myizerere, hari uburyo yamuvanye mu byo yari arimo. Hari abantu benshi rero iyo tuvuze guhamagarwa tukava mu myizerere twari dusanzwe turimo, abantu bibaza batese ubu njye narahamagaye koko, ngewe koko Imana yarampamagaye, ko mbona buriya navukiye mu itorero subwo narahamagawe. Birashoboka ko umuntu ashobora kuvukira mu itorero ry'Imana akarikuriramo
akaba mu byiciro by'abana akagera mu by'abakoze akagera nubwo arishakiramo akaribyariramo akarinda napfa atararijyamo kimucyumve neza washobora kuba mu itorero ry'Imana ukagera ku rwego rwaho uribyariramo wuzukurizamo ukagera ku rwego rwaho itorero uribamo rwose nkaho itorero ari umuryango wawe nibyo ukaribamo neza ariko ukazagera ku rwego rwaho wuzukuruza mu itorero utararigeramo ni gute se umuntu ashobora kuba kuvukira mu itorero akarinda ari kuriramo akaba yaranariyoboye yarabaye no mu byiciro ariko atararijyamo aha ndagira ngo mwumve neza itorero ry'Imana ni umurya nabahamagawe kandi batoranijwe bavuye hirya no hino none ikabashyira hamwe niba rero bamaze guhamagarwa bakaba uko guhamagarwa kwabo gushingira ku muhamagaro hari igihe ushobora kuvukira mu itorero iso na nyoko ababyenda na sogokuruza ari abadivanisi umunsi wa kane cyangwa se ari abizera mu iryo torero ubamo ariko wowe ku mpamvu z'umutima wawe ukaba utarigize urigeramo aha rero niho Aburahamu yahamagawe ariko Tera ugiye kureba se wamubyaye akaba atarigiza n'iryo torero arihamagarwamo Aburahamu twabonye ko mu byigisho byabanje yahoze acururiza se ibigirwamana se rero yari umubaji n'umucuruzi w'ibigirwamana ariko Aburahamu we yarafite undi mutima akaba ari nawe Imana yahereyeho imuhamagara shuti bavandimwe muri iki gihe ndagira ngo twongere dutekereze guhamagarwa kwacu uyu munsi rero ndimo ndaza kugera ku yandi magambo yo asa naho aza gutandukana nayo twize ubushize aha ngaho ndagiye kureba uburyo umuntu yakwitegura ate muri iki gihe cyacu turimo turiga ibyiringiro by'abana b'Imana mu gihe cy'akaga gaheruka mbese umuntu yakwitegura ate iyo turebe muri Matayo igice cyayo cya 25 umugwaho wa 5 hari amagambo atubwira umugani w'abakobwa 10 umurongo wa 5 niho natinzeho cyane avuga ngo umukwe atinze bose barahunikira aba bantu bari abakobwa bavuga iyo bavuze abakobwa nabizera babara ahantu cyangwa bahamagawe ariko bafite uburyo aba bantu babayeho aba bantu rero bategereje umukwe babanje kwiga ibyo amatariki y'igihe umukwe azaziraho biga uburyo azaza biga imyifatire umukwe cyangwa se umugeni agomba kuba afite biga imyambarire umugeni agomba kuba afite aba bantu bamenye ibyangombwa byose umugeni agomba kuba yujuje kugira ngo noneho babe ari abantu bujuje rwose bigaragara ko biteguye aba bakobwa basuko ari 10 bari bamwe bize bimwe baryaga bimwe babaga ahantu hamwe bari batunzwe n'ibintu bimwe ndagira ngo rero mwiherezo ry'aba bantu umurongo wa 5 uratubwira ngo umukwe atinze bose barahunikira iri jambo muryiteho mbese kuki ataratinda bari biteguye mu myaka yashize ubwo twabonaga ibintu bisanzwe nta kibazo gihari abantu bose dusengera hamwe abantu ibintu bigenda neza nta kibazo twabonaga nta n'ikibazo cyari gihari rwose abantu babonaga ibintu bimeze neza ariko uko bigenda byegera ku musozo uburyo umukwe agenda arushaho kwitegura kugaruka ni nako twe tubona ko atinze abantu bose barahunikira aya magambo aravuga ngo dusoma ko abakobwa bari bahunikiriye itandukano hagati yayo matsinda yombi ryari rishingiye ku miterere y'umwiteguro wagombaga kubanza kubaho ya mbere abanyabwenge nabo bari baryamye hari ahantu henshi mbona imbuga nkoranyambaga bagenda bavuga ngo abantu bamwe bavuye mu migi baragenda bajya mu byaro ngo abandi bava banze kujya ibyo bagiye mu byaro ngo batayeho babaga bataye insengero zabo ariko rimwe na rimwe iyo ubutumwa bwiza butangaje isomo cyangwa se icyigisho cyangwa butanze umucyo
umuntu ntajyane nawo ikorosi rikaswe uwo muntu ntarimenye aba banyabwenge nabo bari baryamye ariko mbere mbere yaho bari babanje kubonana n'Imana kibazo mbese umuntu yabasha kwitegura ate mu byukuri dukeneye kubanza kumenya uburyo umunyabyaha yitegura niba kwitegura birimo bidusaba kubanza kubonana n'Imana mbese umuntu yabanza kubonana n'Imana ate niwe kibazo kiri umuntu yabasha kubonana n'Imana gute aha niho ihurizo riri abantu benshi ubutumwa bwiza bwo kwihana no kubabarirwa ibyaha bwageze mu itoro no mu matoro muri rusange bubikibazo buba intambara abantu batangira kuvuga bati reka ibi bintu ntago ari byo ndetse impamvu satana bwanga nasomye amagambo avuga ngo ubutumwa bwo gutsindishirwa n'ubuntu bw'uko kubwo kwizera ubutumwa butuma umunyabyaha yiyunga n'Imana bufubitse umwenda cyangwa se umwitero cyangwa se igishura gifubitse gukiranuka kwa Kristo umunyabyaha agomba guhambura akakinjiramo akajya mwuko gukiranuka birya akaba atwikiriwe n'Imana bityo rero kugipfundura niho noneho satana arwana kugeza ku rwego rwaho ashobora kwica n'umuntu ashobora no gutuma umuntu yahapfira azize iki azize yuko ashaka kujya mu ibanga ryo gukiranuka azize yuko ashaka kuva aho umunyabyaha yavukiye kuko biratubwira ngo mu byaha nimwo mama yambyariye noneho iyo umaze kumenyeshwa kuri umunyabyaha ushaka kuvamo nibwo none uko kwitegura cyangwa se kubonana n'Imana bitangira kandi aho hantu n'intambara ikomerera niho umunyabyaha atangira kubona ko bikomeye ni naho none ikibazo gitangirira umuntu akavuga ati noneho ndagowe kuko mbona ikibazo gikomeye gite rero gikomezwa nuko satana adashaka kuturekura gikomezwa nuko satana azi neza ko iyo umuntu atangiye kwiyegura ibihe byo kubana n'Imana no gushakashaka kubonana n'Imana abona agiye gutsindwa maze satana agashaka kumuhuza no gutuma uwo muntu adashobora kumenya aho umugambi w'Imana urimo werekera ibyo bizagenda bigaragaza iki aba bakobwa bari bafite amavuta ya mwuka wera ariko ikibazo abapfu bo ntayo bagiraga aka kantu mukumbi aba bakobwa bose bari bafite amavuta batanu bari bafite amavuta ya mwuka wera ariko abapfu bo nta mavuta bagiraga ngira itandukaniro rero riri hari aya mavuta umuntu ashobora kuvuga ngo mbese ko naje mu itorero musenga ubukuza mu itorero nta mavuta y'umwuka wera mfite ye hari ibimenyetso bigaragaza ko Imana guhamagaye hari ibimenyetso bigaragaza ko ayo mavuta hari hari ibimenyetso bigaragaza ko rwose hari ikiri mu mutima wawe kirimo gituma wemera kuza ugasanga abantu b'Imana n'itsinda ry'abantu b'Imana kujya mufatanye gusenga ibyo byose biragaragara ariko se ni iki kigaragaza ko ya mavuta hari abakobwa 10 bagereranywa n'itorero ryo mu minsi y'imperuka torero ryo mu minsi y'imperuka abari mu itorero bose bizera ukuri kumwe n'abandi bategereje umwami umwe ariko iyo haje mwaka kantu bita ariko mukitondere nshuti bavandimwe ntabwo bose bashishikajwe no kwitegura icya icyo gihe gihebuje abanga kwitegura ntago bazakira imvura y'itumba bazamera nk'abakobwa babapfa aha rero niho ikibazo gishingiye abanga kwitegura mbese umuntu yakanga kwitegura ati aba bakobwa babapfu turabona ko batari bafite mwuka wera kandi tubonye ko abari mu nsengero bose bafite ibimenyetso bigaragaza ko mwuka wera yaba yarabahamagaye turabona ko abari mu nsengero bose babagaragaza ko nabo ubwabo hari uko Imana yabahamagaye ariko se ni gute abanyabwenge babonye mwuka wera babana n'abapfu abapfu nibabenye ko abanyabwenge bafite mwuka wera cyo ni ikibazo gishigi ni gute abapfu batamenye ko abanyabwenge babonye mwuka wera icyambere aba bapfu
bishimiraga gusangira n'abanyabwenge ariko ntibamenye ibanga ry'abanyabwenge kuko babanje kujya kwa urwandiko rwa gatanga ka mbere Ruvi Karuvari. Urwandiko Ruvi Karuvari naho umunyabyaha agera agahabwa isezerano ryo kubabarirwa ibyaha. Mu gihe iryo sezerano ridahari abapfu bo bashobora kubaho nk'abanyabwenge, bashobora kugenda nk'abanyabwenge. Mva shuti muvandimwe, abapfu bashobora kugenda nk'abanyabwenge, bashobora kwigisha nk'abanyabwenge, bashobora gusenga nk'abanyabwenge, bashobora no kuyobora kurenza n'abanyabwenge, bashobora no kwigisha kurenza abanyabwenge. Ariko abanyabwenge bo nubwo baryamye baryamanye n'abapfu bafite ibanga ry'uko hari aho banyuze maze babanza kubonana n'Imana. Maze iyo rero mu itorero risoza amateka y'isi abantu bose baba bareba ko ari bamwe basa rwose ntacyo batandukaniyeho, bameze nkaho nta kibazo gihari, basa rwose nkaho ibyo bakora ntacyo bibatwaye. Noneho bikagaragaza ko aba banyabwenge uko bameze cuti nabo aba banyabwenge uko bameze bigasa naho rwose nta kibazo bafite. Abanyabwenge bo baraho bafite ibanga mu mitima yabo, bafite ibanga ry'uko babonanye na Yesu bagendana n'abapfu. Niyo bagerageje kubamenera kuri iryo banga babita ko ari abapfapfa ndetse ari abantu bakabya mu nyigisho zikabije. Muzabyumva inshuro nyinshi iyo umuntu agerageza kuvuga uburyo umunyabyaha yiyunga n'Imana, abenshi bahirahindukira bakavuga ati ibyo ni amakabya nkuru, ibyo ni ugukabya. Niki gituma abantu bavuga ko ari ugukabya? Nuko n'ubundi inzira yo kwihana no kubabarirwa ibyaha, ndagira ngo mwumve iyi nzira ukuntu yorohejwe muri Yesaya igice cya 35. Nkundire turambure Bibiliya zacu maze dusome mwumve iyi nzira ukuntu yorohejwe. Iroroshye cyane kugeza uburyo abantu uko baba bameze kose. Iyi nzira iri somo ntabwo nari narishyize hano ariko rije kugira ngo ngenda ngifashishe kugira ngo turisomere hamwe turebe uko iyi nzira imeze. Yesaya igice cya 35 umutwe w'amagambo uvuga inzira y'abacunguye. Reka mere ku murongo wa 8 ariko ndibuze gusubira haruguru. Kandi hazabaho inzira nyabagendwa, iyo nzira yitwa inzira yo kwera, abanduye imitima ntibazayicamo ahubwo izaba ari iy'abandi. Abagenzi naho baba baswa ntibazayiyobora. Iri somo muryumve shuti y'Imana. Hari inzira, hazaba inzira nyabagendwa, iyo nzira izaba yitwa inzira yo kwera, abanduye imitima ntibazayicamo. Icyo nkundira Bibiliya igihita ivuga ngo ahubwo izaba ari iy'abandi, aba ni bandi. Inzira izaba ari iy'abandi ariko abanduye imitima ntibazayicamo. Babandi rero batubwira ni ba bakobwa batanu b'abanyabwenge. Noneho iyi nzira yororohejwe cyane ku buryo umuntu wese ashobora kuyinyuramo. Murongo wa gatanu subiye hejuru. Icyo gihe impumyi zizahumuka n'ibipfamatwi bizazibuka. Icyo gihe ikirema kizasimbuka nk'imara, ururimi rw'ikeragi ruzaririmba, kuko amazi azadudubiza mu butayu, imigezi izatemba mu kidaturwa, kandi umusenyi wotsa uzatera nk'ibishatsi, uzahinduka ikidendezi, utarwe uzahinduka amasoko. Mu ikubitiro ry'ingunzu aho zaryamaga hazaba ubwatsi n'umuberanya n'urufunzo, izina ry'Imana ihabwa icyubahiro. Aha rero iyi nzira yarorohejwe kugeza ku rwego rw'aho umuntu uko yaba ameze kose, imyumvire yaba afite byose, nubwo yaba ari umuntu utazi gusoma no kwandika. Iyi nzira Imana ikorana n'umutima, ntabwo ikorana gusa n'abazi gusoma no kwandika, oya, ikorana n'umutima. Niba rero ikorana n'umutima, ndagira ngo nshuti muvandimwe wumve ko iyi nzira rwose yorohejwe cyane kugeza ku rwego rw'aho umuntu wese ashobora kuyibona, kuyigendamo yaroroshye. Niba rero iyi nzira yaroroheje kandi iyi nzira abapfu bakaba badashobora kuyumva, ndagira ngo nshuti muvandimwe wumve neza ko iyi nzira iteye ubwoba. Ndagira ngo
tureme icyo itorero rigomba kumenyeshwa kaga kigiye tugezemo ariko se ikibazo kimeze gute abantu benshi barasinziriye satani ayoboye ibitero bye iki kintu cyuko satani ayoboye ibitero ni iki n'abantu batazi nshobora kuba ndimo mvuga nange satani ankoresha ushobora kuba wumva satani agukoresha ariko se ni gute tuzamenya uburyo satani arimo aturwanya turimo turareba uburyo dukuye kwitegura n'ibyiringiro tugomba kuba dufite shuti muvandimwe niba satani ayoboye ibitero uyu munsi tukaba tubona ko ibyo bitero satani biyoboye icyo umuntu wese kugiti cye agomba kwitegura kandi guhangana n'urugamba ruteye ubwoba kandi tutaragera rurategura abana bacu kubyerekeye akakaga gakomeye igihe rero cy'umubabaro n'agahinda kiri imbere yacu mbere yuko soma kwa aya magambo itorero rigomba kumenyeshwa itorero ni bandi ntabwo itorero tuvuga ari itorero ry'abakatolika ntabwo ari itorero ry'abaprotestani ni itorero ry'Imana nabahamagawe nabari mu mahame y'Imana amadini yo azagera ku rwego rwo gutakara ndetse azava ku murongo kugeza ku rwego azasigara ari mu bintu nabo ubwabo batazi cyangwa se arimo gukora ibintu nabo ubwabo badasobanukiwe ndagira ngo mwumve ku itorero rya abahamagawe n'abatoranijwe bakamenyeshwa icyo icyaha ari cyo bakakireka abona abana b'Imana bari hirya no hino kuko Imana ifite intama nyinshi irimo ikusanya kandi vuba hangaha umurongo ugiye kugabanya itorero ry'Imana n'itorero rya Satani urimo uragenda urushaho kugaragara uragenda urushaho kugaragara muri iki gihe twitegura rero abana b'Imana muri iki gihe twitegura abana b'Imana bagomba kujya muri igihe gikomeye cyane turimo cy'umubabaro tuzageraho ndetse n'agahinda biri imbere yacu kiradusaba hariya umwanditsi yaranditse ngo kizadusaba Elinot yaranditse ngo kizadusaba ariko ubu kirimo kiradusaba ukwizera gushobora kwihanganira umunaniro kw'abantu bashobora kurara bicaye biga abantu bashobora kurara bicaye basenga abantu bashobora kurara yemwe kwirirwa bakora ibijyanye n'umurimo w'Imana umunaniro igihe cyo ubu abantu b'Imana barateraganwa hirya no hino abantu b'Imana barumvira inyandiko bagashyira mu bikorwa ariko abana ba Satani barabakwena kandi reka mbabwire mu humure nubwo badukwena ntabwo ari twe twenyine n'umwami wacu baramukwenye izina ry'Imana rihabwa icyubahiro mbese turimo turumvikana ndifuza kumenya ko turimo tujyana kugira ngo rwose menye ko tugendana turimo turumvikana murakoze cyane umwami wacu baramukwenye none se twe turashaka kuba hehe turashaka kuba aho batatuvuga icya gatatu tugomba kwihangana tuzagomba kwihanganira inzara inzara izakubita abantu izarya abantu kuzageza ku rwego rw'aho abantu bumva ko bakuwe mu babuze inzara ibarye umva reka mbabwire nimusome inzira ifunganye mu ntumwa y'Imana Elinot asobanura iby'inzira ifunganye abayitangiye batangiye bagenda bikoreye ibyabo babiheje ku mafarashi ariko ikinezeza ni uko bageze aho amafarashi bayasiga batoranya utwo babona tw'ingenzi badushyira ku mutwe bageze imbere basanga inzira uko ifungana no turi ku mutwe ntibashobora kutujyana bageze imbere basanga n'imyambaro bambaye nayo irimo iraba myinshi batangiye gukuramo amakote bageze imbere n'inkweto zitangira gutuma batagenda maze bageze imbere babonye bafunganye bakebutse ku nkuta z'aho bagenda haleluya bagiye kubona babona hariho amaraso baravuga bati reka dushime Imana kuko n'abandi bahanyuze iyo abiye inzira Yesu atarayinyuzemo
tuba tuvuga ngo natwe turababaye ariko inzira kwese yiciyemo tuzayicamo kandi hari n'abandi bayinyuzemo bagaragaza basize ibimenyetso by'amaraso mu nzira tuzayicamo rero nubwo tuzayicamo tuzakomeza kuyigendamo nubwo inzara yaza nubwo umunaniro waza nubwo gutinda ku gihe cyaza mva reka mbabwire mwari muzi ko Pawulo yasinziriye azi neza ko uwe mu bazaba ariho azaba Bibiliya iranezeza reka dusome irindi somo kuko hari igihe amasomo azamuka umuntu atayashyize hariya bigatuma yifuza kuyaganira n'ubwoko bw'Imana aho buri ndagira ngo tujyane mu Batesaloniki Pawulo yagiye avuga ibijyanye n'iki gihe turimo ku bijyanye ahari no gutinda kw'igihe ku bijyanye n'ibihe bizaza avuga ibintu biteye ubwoba mu ijambo ry'Imana kuga Abatesaloniki ba mbere igice cya kane reka mere ku murongo wa 13 afite Bibiliya muzirambure turimo turiga kandi dufite umwanya wo kwiga kugaruka kwa Kristo n'umuzuko w'abapfuye Pawulo yavuze ngo ariko bene data ntidushaka ko mutamenya iby'abasinziriye mutababara nka babandi badafite ibyiringiro ubwo twemeye yuko Yesu yapfuye akazuka ariko kwizera yuko Imana izazana na Yesu abasinzire muri we iki nicyo tubabwira tubwirijwe n'ijambo ry'umwami yuko twebwe abazaba bakiriho haleluya Pawulo avuga iri jambo yaravuze ngo iki nicyo tubabwira tubabwirijwe n'ijambo ry'Imana yuko twebwe abazaba bakiriho basigaye kugeza kukuza k'umwami tutazabanziriza na hato abasinziri Pawulo ari mu bantu ari mu mbaraga z'Imana ari mu mbaraga zo kunesha ari mu mbaraga zo kumva icy'Imana ivuga yaravuze ati twebwe Yesu azagaruka tukiriho ngaha hantu mpamagarira guhagarara abantu b'Imana mva Pawulo ibyamubayeho byose urupfu yapfuye mwibuke ko we aha yamije ko twebwe abazaba kiriho ndimo ndavuga ku kwihanganira gutinda kw'igihe hamwe n'inzara ibi bishobora kuzatubaho ariko neka natwe tugere ikirenge mu cya Pawulo tuvuge tuti twebwe abazaba bakiriho Pawulo ntago mvuga ngo yarapfuye ahubwo arasinziriye aturije mu gituro azakanguka mwimigabane ibiri abazaba basinziriye bazakanguka ariko ibyiringiro byarafite yaravugaga ngo twebwe abazaba kiriho icyama nawe ukazamura imyumvire ukazamura urwego rwo kubana n'Imana ukagerana uvuga uti twebwe abazaba kiriho rero iki gihe cyo kwitegura kiradusaba kwihangana cyane ariko iki Imana twifuzaho ni iki Imana irifuza ku bwoko bwayo bukomera nkibuye ry'isara bwayo irifuza ko bukomera cyane kandi bukagira kwizera gukomeye nkibuye ry'isara bwayo ibuye ry'isara bwayo rirakomera abakristo bagomba guhamya bayo hano ku isi ibikoresho byayo kurangiza umurimo uhebuje wo kwitegura mbere yo kuboneka k'umwami wacu do abakristo bagomba kuba ari abantu biteguye guhamya hano ku isi bagahamya kuri buri kintu cyose kuri bingingo yose naza mbereke mukanya uburyo satani yazanye kujijisha ndetse twagiye dusoma mu byanditswe byera uburyo satani agenda ajijisha abantu ubwo ajijisha hano mfite inyandiko nyinshi turi bugende dusomera hamwe ntago nagiye mbona uko nzitunganya ngo nzishyire hano kuri PowerPoint ariko abazifite cyangwa afite ibyo bitabo ndi bugiye kumbarangira amapaji hano igitabo bita ubutumwa ku basore iki gitabo ndakibatuye ndifuza ko tugiye gusoma amagambo ari ku ipaji 187 yaho ndetse ndibuze kugerageza kujya ngikoreshamo cyane amagambo avuga guhamya Kristo guhamya muri iki gihe dukeneye kugera ku rwego rwaho duhamya Imana reka ntangire somo abari ku ruhande rw'Uwiteka bose bagomba guhamya Kristo
muraba abagabo bo guhamya ibyanjye. Yesaya 43 umurongo wa 10. Ukwizera k'umukristo nyakuri kuzagaragarira mu butungane no kwera kw'imico. Ukwizera gukorera mu rukundo kandi kugeza ubugingo. Kandi kubwo kwizera hazabaho kumvira gukora ibyo Kristo yavuze dukiranutse. Iteka ubukristo bwigaragariza mu bikorwa, bukihanganira ibintu byose biba mu buzima. Muri abagabo bo guhamya ibyanjye mukampamiriza nde? Iki nicyo kibazo. Muri abagabo bo guhamya ibyanjye mbese mukampamiriza nde? Kumpamiriza abatuye isi. Kuko aho njya hose mugomba kuhageza impinduka yera. Kristo agomba kuba mu bugingo bwanyu kandi mugomba kuvuga ibye ndetse mukagaragaza ibyiza bibe bireshya nuko imico ye imeze. Hano shuti bavandimwe, ni guhamya Kristo birimo biradusaba ko aho tujya hose, aho tugenda hose, aho turi hose tugomba guhamya Kristo, tugomba guhamya Imana, tukavuga duhamije imico yacu. Abantu bazatumenyera ku mico yacu. Isirayeli ikeneye kubona ubuhamya bwacu, ikeneye kubona ko hari uko twabanye n'Imana. Niba twarabanye n'Imana, ubu uyu munsi ngira ngo murabizi ku isi yo iri mu kurwana n'amasegonda kugira ngo irangize ibyayo. Ariko abana b'Imana bo n'itorero ry'Imana bo ntago bazi umurongo barimo bagenderamo. Ndagira ngo muri uko kugira kwitegura twakwibaza ngo mbese imbabazi z'Imana zizagumaho. Kw'abantu barimo bibwira ngo nta kibazo, reka dukomeze twikoreye ibyo dushaka, turi mu itorero ry'Imana, Imana yaratubabariye, mbese imbabazi z'Imana zizagumaho? Zizabaho kugeza ubwo ziziyenza no ku banyabyaha, kugeza aho n'abanyabyaha bakomeza kwigaragaza, kwigaragambya mbese no kuzamura igitero ku Mana. Niki gitabo cy'ubutumwa ku basore ndi bukomeze kugisoma. Ijambo ry'Imana ritubwira neza ko imbabazi z'Imana zizarangira ku batuye isi, ndetse tukaba turi kusatira byihuse cyane iherezo ryazo. Imbabazi z'Imana zizarangira ku batuye isi. Tubwirwa ko imbabazi z'Imana ku batuye isi zizarangira igihe cy'urubanza kagenzuzi rurimo gukorwa mu buturo bwera bwo mu ijuru ruzaba rurangiye. Izina rya buri wese ku giti cye ku isi ryasuzumwe, kandi abana b'Imana bose bamaze gushyirwaho ikimenyetso. Icyo gihe imbabazi z'Imana zizaba zirangiye, umuntu wese azaba agiye guhabwa ibijyanye n'ibyo yakoze. Kibazo hano, kwiza imbabazi n'urubanza kagenzi ririmo kubera mu ijuru, wowe ubayo? Mu ijuru uriyo? Urubanza rurimo rurakorerwa mu ijuru kandi twebwe ntituriyo. Mbese ni gute tugerwaho mu rubanza? Iyo umwuka w'Imana akugezeho akakurarika. Muri Yohana 16 umwuka nazo zatsinda bizi abemeza iby'icya. Mbese iyo umwuka akwemeje ukaninira, ugira ngo izina ryawe ntiryatangiye kugerwaho mu rubanza kagenzuzi? Imana ibitangiye kugenzura imico yawe, imibereho yawe, itangiye kugenzura imyifatire yawe, itangiye kugenzura uko ubayeho. Uko bigenzurwa rero niko urwo rubanza ruba rimo rundi mu gukorwa. Mbese ushobora abantu hano mu isi imbabazi z'Imana? Mbese hano baratubwira ngo tubwirwa ko imbabazi z'Imana ku batuye isi zizarangira igihe urubanza kagenzuzi rurimo gukorwa mu buturo bwo mu ijuru ruzaba rurangiye. Izina ryanjye n'iryawe mu batuye isi ryamaze gusuzumwa, kandi abana b'Imana bose bazaba bamaze gushyirwaho ikimenyetso cyayo. Imbabazi zibe zivuyeho. Mbese wowe aha hantu nshuti muvandimwe, ko Imana ihora ikurarika, ihora ikuhamagara, ihora ikubwira ngo nyamuneka ihangane, dore iki si kibi, iki ni icyaha kivemo, irakurarika. Hano mbese ibyiringiro byacu birihe? Muri iki gitabo kuri ya page nabarangiye, idini igezweho yo muri iki gihe
yagoretse imico y'abantu ku buryo abasore bavuga ko bizera Kristo bavuga izina rye gace cyane baribwira abagenzi babo. Abantu benshi ntibagishaka kuvuga ibya Yesu, baganira ku ngingo nyinshi ariko umugambi uhebuje wo gucungurwa ntugirwe insanganyamatsiko y'ibiganiro byabo. Ngiki kibazo, umugambi wo gucungurwa ntugirwe insanganyamatsiko y'ibyiringiro byabo. Kubera iki? Ntabwo ushobora kuvuga ibyo gucungurwa, ibyo kwakira Yesu ntamufite. Oya, ntibibaho. Nzaganira ibindi. Tuzirikane ko nk'abakristo bashyira mu bikorwa ukwizera kwabo, dukwiriye guhindura uko ibintu biteye ubu, kandi tukamamaza ishimwe ry'iyaduhamagaye, ikadukura mu mwijima ikatugeza mu mucyo w'itangaza. Urwambere rwa Petero igice cya kabiri umurongo wa kabiri. Aha rero ikibazo dufite, impamvu tutamamaza ubutumwa bwiza, turabwira abantu iki? Turababwira se muruhuka isabato, nanjye nyica, nawe uyica? Turababwira se ngo mwakire Yesu Kristo kuko nanjye namwakiriye, kandi nawe ufite umutima ugucira urubanza kutaramwakira? Turababwira iki? Niba Kristo atuye mu mutima kubwo kwizera kwawe, ntabwo ushobora guceceka izina ry'Imana yabwo icyubahiro. Oya, niba Kristo atuye mu mutima wawe ntushobora guceceka. Abantu ntibashobora kuba barimbukira mu byaha mutunguranye ngo uceceke ubaturize. Ntugomba guturiza abanyabyaha, ugomba kubabwira kugeza ubwawe uzahinduka ikibazo kuri bo. Niki gituma abanyabyaha bazatwica? Niki gituma abo mu itorero bazaturwanya? Niki gituma abo dusengana bazatwamagana? Nuko tuzakomeza kuzamura umusaraba, bareba bagasanga dushinze igiti cy'umusaraba cyo gukiranuka Kristo yabambyeho, bareba bagasanga abo batagifite. Bwa mbere, iri somo muryumve neza. Mu gihe mu myaka nk'ibiri ishize cyangwa itatu guhera 2017, ubwo abantu bari bongeye gukanguka babwiye ko abantu bakwiye kuva mu mijyi bagatura mu byaro, bakajya gushaka aho babona karima, ndagira ngo mwumve uyu murongo. Benshi mu bagize itorero barwanije iki kintu atari uko bavuga ngo ni bibi, ahubwo kubera ko bumva nabo ubwabo bidashoboka, batangira kuvuga ngo nta cyaro mu Rwanda kihaba. Ariko reka mbarangira icyaro. Amategeko yose y'umujyi ari burya ni mu cyaro. Icyo cyaro rero Satani ko yiga neza ubuhanuzi, yiga buri mubwiriza wese uko ategura ibi byigisho byarigishijwe cyane. Abavandimwe bene data bagiye babyigisha uburyo umuntu akwiye gutura mu cyaro, uburyo umuntu uzaba afite akarima gato mu cyaro azaba afite ari umwami n'umwamikazi, akarima gato gakikije urugo rwe azaba ari umwami n'umwamikazi. Iyo ngingo yigishijwe Satani yayize neza, ayiga neza ku rwego rwaho amenya mu cyaro abana b'Imana bagiye yakoresheje ndi. Nuko arangije amenya neza ko mu cyaro ari ubuhungiro bw'abana b'Imana, abiriho ajya gushyira ibitero muri inkundura y'inkingo za COVID no gukingira abantu ku neza cyangwa ku ngufu. Niba hari ahantu Satani yigaragambije ni mu byaro, aho ubwoko bw'Imana bwahungiye naho niho yagiye. Ndetse bigaragara ko mu mijyi minini hagarutse haba ubuhungiro. Mbese n'iki gituma Satani yarakoze kugira ngo iyo mijyi minini yongere kuba ubuhungiro, inyurane n'ikinyandiko ivuze? Ni ukugira ngo agoreke ibyanditswe byera, abantu bagarure mu mijyi, abantu rwose bigaragare ko ariho bazarenganya. Baragiye abantu bagerageje kugera gushaka karima gatoya uko inyandiko zavuze, bagashaka niho bahuye n'akarengane gakomeye cyane aho mu byaro. Abantu barakubiswe, abantu basakamburiwe amazu, abantu bageze ku rwego rwaho inzugi zabo bazikura babahiga ngo bakunde buzuza ikinyamaswa n'igishushanyo cyayo barimo bategura, ari abakingirwa ku ngufu batabishaka. Mu byaro habaye akaga gakomeye cyane. None si inyandiko yarabeshye? Oya, ntiyabeshye. Mu cyaro ntabwo inyandiko yabeshye. Aha niho batubwira ngo niba Kristo atuye mu mutima kubwo kwizera, ntabwo tugomba guceceka,
niba warahuye na Yesu muri kwa kwitego niba warahuye na Yesu uzaba umuvuga ubutumwa nyakuri ukwiriye kurangwa n'ubwuzu muri ibi bihe turimo kandi ukamenyesha abatemera Yesu ko wabonye ko ari uw'agaciro ku bugingo bwawe ko yashyize mu kanwa kawe indirimbo nshya n'ibisingizo byo gutura Imana izina ry'Imana ihabwa icyubahiro aho mu byaro rero aho abantu barenganirijwe niho abantu bagombaga kujya mbese imbabazi z'Imana zizagumaho ziza ntizizagumaho zizakurwaho igihe abantu bose bafite mu byiringi mu mitima yabo gushaka Imana bavuye mu isi bashize mu isi mu byashuwe igice cya 8 umurongo wa 3 haratwereka neza uburyo umurimo wa Yesu Kristo akorera hehera cyane wo gusabira umunyabyaha uzaburangiye kandi amasengesho y'abera yamaze kwemerwa nibwo hazahita hakurikiraho ijambo ryo mu byashuwe 22 umurongo wa 11 rivuga ngo ukiranirwa akomeza akiranirwa ukiranirwa akomeze akiranirwa uwanduye mu mutima akomeze yandure umukiranutsi agumye akiranuke uwera gumye yezwe muri uyu murongo turimo abantu bagomba gutekereza niba mu gusabirwa kwabera mu ijuru abatuye isi bose tubonye ko bakubiwe mu migabane ine ukiranirwa hari umukiranutsi hari uwanduye mu ukiranirwa n'uwanduye mu mutima hari umukiranutsi nuwera iyi migabane uko ari ine twagaruka tukayibombira mu migabane ibiri ariyo tugiye kurebera hamwe hano abakiranirwa ni abanyarwa abanyabyaha ruharwa babandi bakora ibyaha ku karubanda umuntu wese arababonaho atuye turababona babikora nta nicyo bihishe aba banyabyaha rero ntibibatangaze ko bashobora kuba bari mu itorero mu idini rya ryo ryose cyangwa se batanasenga bakora ibyaha ku karubana abantu bose babibona mbese ntimubabona mbese ntimujya mubareba mbese ntimuhura nabo umuntu uhangara kubikora abigambire ku karubana abanduye mu mitima na abanyadini basenga kubera iki idini cyangwa itorero burya ni igihuru umunyabyaha yihishamo gukora ibyaha rwihishwa uvuye ku murongo wo gukiranirwa ukaza mu idini uwanywaga inzoga arazireka ariko iyo aziretse umutima utaziretse atangira kuzinywera munsi y'igitanda hari akarere kamwe nigize guturamo nakabayemo kabaga ahantu hari umuhanda uzamutse hejuru y'umuhanda hari amaduka acuruza urwagwa rw'ibitoki munsi y'umuhanda acuruza umutobe umutobe hari imvugo bari barawuhaye ndavuga imvugo yaho ngaho ntago ari iwanyu wenda namwe mufite uko bawitaga aho bawitaga umusembeba iyo umuntu wageraga mu ndetse mu iyo myaka nahabayeho hambere habaga mu mwayo mazu yo munsi y'umuhanda abacuruzaga imitobe wasangaga bayicururiza mu bibindi mvuga ibibindi abakiri bato banza batari bubyumva ariko mubifate ibibindi ni ibibumbano mu ibumba ariko binini basukagamo imitobe rero iyo hageraga ugiye gushaka gatobe ko kunywa uwacuruzaga yarakubwiraga ati banza uhera aha ngaha guhumuhe ubwo ni igihe murumva ko ari hambere akaguhera ku kibindi cya mbere ati aka nakaje none wasoma utaka ngaka karoroshye ukajya ku kaje ejo ugasomaho nawe ukumva uko kameze akaje ejo bundi ukumva uko kameze akaje akamaze nk'icyumweru wavuga uti
wasoma bamwe yasoma kumva yakwikonkomora ati mpakasha na gatobe ariko kamaze icyumweru muri cya kibindi icyo shaka kuvuga ngiki rero mu banyedini nabonaga barokore n'abanyedini basenga batanguye inzoga zihiye ariko bagiye muri handi banywe imutobe iyo bahuriraga mu muhanda n'abavuye mu kabari ko haruguru bagenda kimwe batega imitego bose babaririmba indirimbo zimwe nkiza basinze areno abanyedini bo biga gukora ibyaha rwihishwa niwo mumaro wa mbere ideni rikora iyo umuntu ageze mu idini ntahinduke mu mutima yiga gukora ibyaha rwihishwa wasambanaga warindaye niyongera kujya gutega ku muhanda ahubwo atangira kubatumiza kuri telefone bakaziwe mu rugo cyangwa akabasanga mu rugo ariko ku munsi wo gusenga akabaririmba ahimbaza Imana avuza ipendo avuza ingoma avuza gitari rwose ibintu bimeze neza ari umudiakoni aturisha ariko bwaki hagacu wambaye abanduye mu mitima na abanyadini basenga abo bameze nk'abafarisayo ba kera mu bigaragara babagaragara nk'abantu b'Imana ariko imitima yabo yuzuye ibyaha barahindutse batarahindutse mu mitima yabo abo bazabona ishyano rirushijeho kuko bayobeje abantu benshi bazabona ishyano rirushijeho kuko bayobeje abantu benshi kuki bibiliya ijambo ry'Imana ritubwiye ko abo bantu bazabona ishyano kuki batubwiye ko abo bantu bitwa abanyedini bazabona ishyano kuki batubwiye ko bazabona ishyano kuki ijambo ry'Imana ritubwiye ko bazabona ishyano ndagira ngo ndebe muri bibiliya yanjye ni yawe turebe impamvu bazabona ishyano aba bantu turebe igituma abantu bazabona ishyano turebe muri Matayo 23 batubwira amagambo arimo ngira ngo dusangirire hamwe mufate bibiliya zanyu iri somo naryo sinarishyize hano umutwe uratubwira ngo Yesu aburiye abafarisayo n'abanditsi ariko mwebwe banditsi n'abafarisayo mwandyarya mwe muzabona ishyano kuko mwugarira ubwami bw'ijuru ngo abantu batabwinjiramo namwe ubwanyu ntimubwinjiremo kandi n'abashaka kwinjiramo ntimubakundire mwebwe banditsi n'abafarisayo mwandyarya mwe muzabona ishyano kuko murya ingo z'abapfakazi kandi mugakomeza kuvuga amasengesho y'urudaca muryarya nicyo gituma muzacirwaho iteka riruta ayandi bibiliya muri Matayo 23 kwere ku murongo wa 13 iratubwira abanduye mu mitima uko bameze baratubwiye ngo bazabona ishyano rirushijeho kuba kuko bayobeje benshi aba rero baratubwiye ngo bameze nk'abafarisayo bameze nk'abafarisayo nicyo gitumye njya kureba abafarisayo hano ndetse amagambo menshi ari hano atubwira iby'abafarisayo ariko reka nsimbuke njye ku murongo wa 25 mwebwe banditsi n'abafarisayo mwandyarya mwe muzabona ishyano kuko mwoze inyuma y'igikombe imbere ni imbehe ariko imbere yaho byuzuye ubwambuzi bwanyu bwo kutirinda hano abantu banduye mu mitima b'abanyedini ntibagira kwirinda muri temperance barya ibyo babonye bambara uko babonye bavuga ibyo babonye boza gusa inyuma ariko imbere ntibirinda wa mufarisayo uhumyewe banza woze imbere y'igikombe n'imbehe nyuma yabyo hazabone kwera kubaheza murongo wa 24 mwebwe banditse n'abafarisayo mwaryarya muzabona ishyano kuko mumeze nk'ibituro byasizingwa ngaho nimugende irusororo
ariko ntugira usorono uje hakurya kuri ka gasozi kindera hari gasozi karindera gateganye na rusoro aho bashingura urebe uko hererana hari gira usorora aho bashingura henshi rimwe na rimwe sinzi wabwiye abantu ko kubituro bashyiraho n'amakaro ajya kuba umweru ujya gusanga marange ni umweru hano bameze nk'ibituro bisize ingwa ubanza no gushyira amakaro y'umweru ku bituro babikura hangaha usanga ibituro byose biriho amakaro y'imyeru kubera ikisimbizi ubanza bari kura mwiri somo iyo harebya ugira ngo ni umweru icyo babuze ni amashanyarazi yaka haramutse haka rwose wagira ngo ni umuki uteye ubwoba ariko nubwo haka hameze hatyo abantu bari mw'ibyo bituro bari basanzwe batuye wenda Kimisagara bari batuye wenda Nyamirambo bari batuye Kakiru cyangwa Remera cyangwa Kicukiro basanzwe bari baturanye bangana iyo babashinguye bakageranya ibituro byabo mbese bongera kwangana baraho irusororo cyangwa Nyamirambo cyangwa handi muzi iyo abantu bose bashingura iyo bagezaho ngaho nibongera kuvugana umva naho umuntu yaba yari umukire mu byisi akagutwara agasambu kawe akubaka hejuru yawe akareka imireko y'amazi akayicuburira wawe agapfa nawe ugapfa mukajyanwa irusororo mukagira imiryango yanyu ikagira ibyago bakabashyingura hegeranye ntiyongera kukumenaho amazi kuko abapfuye burya ntacyo bazi abafarisayo rero bo basiga ibituro byaba bisiga ingwa bashaka kugaragaza ko inyuma hera na cyane bashaka kwerekana ko inyuma hera cyane bashaka kwerekana ko inyuma hera cyane bakerekana ko nta kibazo gihari bakerekana ko ubwo bimeze bityo bakerekana uburyo nyangana kanya gato aho mu bituro iyo batuye mu ibyo bituro ntago bagaragaza ntago bongera gushwana ntibongera kurwana ntibongera kugira ikindi kibazo baba baraho bameze ndagira ngo rero mbajyane ku iherezo ry'aba bafarisayo ku murongo wa 33 cyangwa some 29 mwukomeze mwebwe banditsi n'abafarisayo mwandyaryamwe muzabona ishyano kuko mwubaka ibituro by'abahanuzi mukarimbisha inzibutso z'abakiranutsi muvuga muti iyaba twariho mu gihe cy'abasogokuruza ntituba twarafatanije nabo kuvusha amaraso y'abahanuzi iri somo ndagira ngo turaza kuritindaho cyane mwanzo kamwe mwabana b'inshiramwe muzahunga muti iteka ry'igihe nomu nuko rero kubw'ibyo ngiye kubatumaho abahanuzi abo ni aba mbere ngiye kubatumaho abanyabwenge ni aba kabiri ngiye kubatumaho abanditsi bamwe muri bo muzabica muzababamba kandi muzabakubitira mu masinagogi muzabirukana mu midugudu yose bajyayo nshuti bavandimwe aha hantu murimo murankurikira neza fuza kureba ko iri somo muri kurikira neza niba turimo tugendana ndashaka kumenya kumva ko iri somo turimo tujyanamo neza murakoze Celeste ndakubona n'abandi murakoze cyane na Porete ndakubona David ndababona murakoze
ndagira ngo mwumve rero ikintu kirimo kibaye ubu munsi gituma abana b'Imana bakwiye kugira ibyiringiro kiraza gushingira kuno murongo nuko rero kubwibyo ngiye kubatuma abahanuzi n'abanya cyambere n'abahanuzi icyakabiri n'abanyabwenge icyagatatu n'abanditsi bamwe muri bo muzabica muzababamba bavandimwe iri somo riratubwira neza ko hariya mu bandi imitima icyo bagomba gukora abafarisayo bagomba kufata aba bantu ko ari batatu abanyabwenge bafate abahanuzi bafata abanditsi bazabica kandi bazababamba cyo nicyo bagomba gukora icyakabiri kandi muzabakubitira mu masinagogi yanyu reka nkoresha imvugo y'ikinyarwanda isanzwe muzabakubitira mu nsengero zanyu umuntu wese uzavuga ukuri nk'uko kuri mu byanditswe byera azakubitirwa mu nsengero ashobora kudakubitwa inkoni imwe cyangwa se inkoni nyinshi ashobora kudakubitwa inkoni y'ibigaragara ariko ku ruhimbi umubwiriza wese uhagurutse akaba aricyo kibwiriza avuga babandi ubwo batangiye gusoza umurongo abafarisayo n'abanditsi barimo barasoza umurongo bazabakubita icyagatatu muzabirukana mu midugudu yose bajyamo niba umuntu yaratuye mu mujyi wa Kigali cyangwa mu mujyi wa Muhanga cyangwa mu mujyi akumva umujyi akurikije inyandiko akimuka akajya gushaka inyandiko zivuga akajyayo ntabwo abaturage asanze bazagira ikibazo cy'uwo muntu ahubwo yakomotse iyavuye niba bazakurikirana iyo agiye gutura abafarisayo bazamukurikirana iyo agiye gutura muri bya byaro yatuyemo noneho baba ari bo bamuteza abaturanyi bamuteza abayobozi bamuteze n'abandi bantu baratubwira ngo muzabakurikirana mu midugudu yose bajyamo iri somo ntimurirebere ku murongo woroshye cyane ngo murebe ko bashobora kuba umuntu yaravuye muri Kigali akajya gutura wenda muri Burera ngo mwumve ko ari uwo mudugudu ashobora no kuvana akajya gutura muri Canada ari uko ari inyandiko imutwaye ari inyandiko agendeyemo yagera muri Canada wa mufarisayo w'i Kigali aho yavuye wo mu Rwanda akamukurikirana muri Canada akajya kumushyashyariza ku bandi bantu kugira ngo bamwange baravunika n'ukuri yavana akajya gutura i Bugande akajya muri Kenya akajya muri mu bihugu byo muri Afrika muri Liberia akajya n'ahandi umufarisayo yakwemera gatega indege akajya gusanga wa muntu ntamusure akajya kureba bahuje imyumvire nk'abafarisayo ngo muritondere umuntu uje kubareba uje gutura ngaha ntabwo ari umuntu wo kwizerwa abafarisayo bafite amafaranga bapfusha ubusa bafite amafaranga bashobora gukoresha bazakurikirana abana b'Imana kugeza ubwo bazabasanga no mu midugudu bajyayo yose isi rero ni umudugudu ntimuryumvire ku murongo hano hafi ngo wenda umuntu yavuye muri Kigali yagiye ku Kamonyi umuntu yavuye muri Kigali yagiye Muhanga yagiye mu Ruhango cyangwa se umuntu yavuye muri Kigali yagiye Rwamagana cyangwa se yagiye mu Mutara ntimubyumvire mu murongo ngo ni umudugudu oya isi ni umudugudu akadugudu kari ko kose n'igihugu cyo hanze icyo ari cyo cyose wajyayo abafarisayo bazagukurikiranayo umugambi no kugira ngo bakwice murongo wa 35 uyu murongo untera ubwoba muhere ko mugirweho n'amaraso yose y'abakiranutsi uko bakora ibyo bintu uko abafarisayo bakora ibyo bintu umugambi rero ni ukugira ngo bahereho bagirweho n'amaraso y'abakiranutsi yaviriye ku isi uhere ku maraso yabera umukiranutsi kugeza ku maraso ya Zakariya mwene Berekiya mwice hagati yaheraho urusengero n'igicaniro ndababwira yuko ibyo byose bizasohora kuba iki gihe ubu amaraso yabera agomba kubona bene yo abagomba kuyabazwa amaraso yabera agomba kubona abagomba kuyakurikiranwaho ntabwo amaraso yabera azabazwa Kayini azabazwa abafarisayo
Aba farisayo rero barakazwa nuko ubwoko bw'Imana buhindukiye. Reka mbabwire inshuti bavandimwe. Na sindi mukuru cyane ariko nabonye byinshi. Nabonye neza ko iyo abantu bahindukira Imana bagasenga itsinda no mu rusengero basenga. Abanyabyaha ntibabarwanya, ahubwo abadasenga mu rusengero barabarwanya. Urwari rwo rwose. Yaba muri ADPR, mu ntambara zihari zishingiye ku mpamvu z'ubuyobozi, zishingiye ku mpamvu ntabwo zishingiye burya ku mwuka, zishingiye ku nyungu rusange z'iby'isi. Mu badivanisti bo barwaniraga mu rwiherero, ariko ubu bimaze kugera ahagaragara. Murabizi ko harimo n'abashoye imanza bakabarega bapfa impamvu z'ubunyacyaha ziri hagati y'abafarisayo b'ubwabo. Pasiteri ashobora kurega itorero rigatsindwa rikamwishyura. Aho itorero rishobora gushaka kwirukana umupasiteri cyangwa umukozi waryo rikamuhimbira ibyaha. Rigahimba ibyaha, umva ubu kucyitwa abafarisayo. Hari ikintu ngira ngo mbabwire, niho muzabona ikigiye kubaho keretse bo nibakibangamira. Kuko itorero ryamaze gushyirwa, amatorero yose yamaze kwinjira muri kurema igishushanyo. Ariko leta z'isi ziramutse zishyizeho itorero gahunda, itegeko ryigize kuvugwa ryo kugenzura ibyinjira mu itorero, mu madini n'amatorero, yaba icya cumi n'amaturo ngo babisoreshe. Niho mwabona abafarisayo. Mu kazi nakoraga nari umukontabure nkakora na audit. Hari itorero rimwe ryaha mu mujyi wa Kigali. Bigize kunzanira raporo ya audite yaryo kugira ngo ngerageze kuyanaliza kuko harimo ibibazo. Wayikoze harimo ibibazo. Mu mwaka umwe ryari ryarinjije agera kuri miliyari 3,000,000. Ntabwo ndiribuvuga iryari ryo. Iyo nicyo bita annual revenue bari barinjije. Expenses zabo ziragenda cyangwa se ibyo batanze riragenda bisumba ibyo binjije. Itorero rirahomba. Nifashe ku munwa. Ku itorero ryinji rikoresha ibijyanye n'ibyinjiye rishingiye ku byinjiye, iri torero rihombye rite? Ariko ni mu nkundare y'igihe bari batangiye kuvuga ko n'amadini agiye gusoreshwa. Abahanga mwayo matorero amwe rero bahise bihutira gushaka abakontabure b'abatekinisiye bazi kubitsa cyangwa se kuyobya no kunyereza. Babiha umwe mu bakontabure b'abapasiteri babo, maze ahita ajyana icyo bita financial report yabo cyangwa se kontabilite yabo ayijyana mu gihombo. Ndangije ndakomanta ndamubaza nti ese amafaranga mwashoye mugura ibi bintu yavuye ko mwinjije ayangaye? Ngo twagira ngo turebe ko tudasora. Yesu ashimwe bavandimwe. Ubu abafarisayo mwababona leta, amaleta y'isi ashyizeho itorero, ashyizeho iri tegeko rivuga ngo nabo nibasoreshe ibyo binjije, niho wababona. Aha rero bazagirwa n'amaraso. Ndimo nari ndimo nsobanura abanduye imitima, ntabwo batinya no kwiba. Mu madini amwe n'amatorero twabayemo murabizi, mu itorero n'iry'abadivanisi umunsi wa karindwi hari umubitsi umwe wajyaga agira gutya akandika, yandika 50,000 muri resi akajyamo 5. Abafarisayo no kwiba bicaye mu byera barabikora. Abafarisayo icyo bakora gusa ni ukukuza imihango kugira ngo bakunde bagirweho n'amaraso y'abera. Ndagira ngo mwumve nshuti bavandimwe, ku murongo wa gatatu umukiranutsi we ni muntu ki? Ni umuntu
uzaba uri ku rugero rwo gukiranuka Imana isaba. Mateo 5 umurongo wa 48 ngo kandi muwe mukiranutse nkuko so mu ijuru abisaba. Kandi uwo muntu arahirwa cyane. Uyu mugabane wa kabiri mureba ngezeho nuwo abantu bahirwa. Aba mbere bo ni ishyano. Niyo mpamvu natinzeho kuri bari abantu. Ariko se hari uwera we ni muntu ki? Umwitondere nawe. Ni umuntu ukiri mu rugero rwo gukurwaho imyanda yose yo mu mutima we kandi mu mutima we wa kamere yavukanye. Azaba ari kwezwaho ifuti ryose ryo mu bugingo. Uwo nawe ni umuntu uhirwa. Icyitonderwa uyu muntu aba yarakiriye imbabazi z'Imana. Uyu muntu imbabazi z'Imana ziri mu mutima we. None se dutangira ntitwabonye neza ko abantu bakwiriye kumva ko bakwiriye kubonana n'Imana. Niba twabonye neza ko abantu bakwiye kubonana n'Imana, mbese kubonana n'Imana ni gute? Mbese ni uburyo umuntu ashobora kuza akavuga ngo ngiye gusenga mu itorero runaka? Kubonana n'Imana. Muri cya gitabo ku ipaji 188 kivuga ubutumwa ku basore, baratubwira ikintu giteye ubwoba: kugarukira Kristo inshuti ya kugarurira Kristo inshuti yanyu zanyu. Nuvuga ngo baratubwira inshingano dukwiriye gukora zo kugarurira abantu Kristo, ariko natwe mwumve neza. Niba koko twaramaze kugarurira Kristo, twaramaze kwiha Kristo, inshuro nyinshi mwagiye mwemerera umwuka w'Imana kubagenga, kandi ikindi gihe mwahakanye ukwizera kwanyu kubw'imigirire yanyu. Abantu benshi bajya bemerera ko mwuka wera mwuka w'Imana bagenga, bagahamagarwa, bamara guhamagarwa n'Imana, bakumva rwose bakwiye kumva aho bakwereke, ariko ikindi gihe bakabivamo. Ndetse mwagiye musenya ibyo mwakoreye abo mukunda, kubera ko umuhati mwagiye mukoresha mubafasha ntacyo wagezeho bitewe n'imigirire yanyu. Hano mwibuke abantu mbere gatoya nka muri 98 turi mu bubyutse bwa mbere, ubwa kabiri n'ubwa gatatu kugeza ku bwa karindwi. Indirimbo twaririmbaga 18 ivuga ngo itorero ry'Imana rirafatanya. Washoboraga kutatandukanya umuntu, washoboraga kutabona umuntu ngo ubone yakwanga pe cyangwa yagukunda. Twabonaga dukundanye. Ariko ikibazo nzakubagerezaho hano imbere gatoya cyo guhitamo kimaze kugaragara, umuntu atangiye kugaragara, uruhande agiye kugaragara guhagararamo kimaze kuza, abantu batangira kubona ko ibintu bikomeye. Barazira iki rero? Hano nshuti bavandimwe, umukiranutsi barimo baratubwira ko ari umuntu uzaba mu rugero rwo gukiranuka, ariko uwera azaba ari umuntu uri mu kwezwa. Noneho rero reka turebere hamwe intambara yo kwezwa umuntu akwiriye kugera ku rwego rwaho umuntu ashobora kumva kwezwa ari ingenzi. Mbese ninde wezwa? Ndagaruka kuri cya gitabo ku ipaje ya 89. Abagifite cyangwa bafite soft yacyo baza kukirebaho. Hari amagambo avuga intambara yo kwizera. Mwumve ya ntambara yo kwizera. Sorry, ni ipaje ya 85, ntabwo ari intambara yo kwizera, ni ukuboneza imico. Mu kwezwa dukeneye ko tuboneza imico yacu. Nta kizere Kristo yaduhaye cyuko kugera ku gutungana kw'imico ari ikintu cyoroshye. Magambo mwayumvishe bavandimwe, nta kizere Kristo yaduhaye cyuko kugera ku gutungana ari ikintu cyoroshye. Ntabwo imico itunganye rwose y'ubupfura umuntu yayiragwa n'ababyeyi. Ndacyari ngo uwera ni umuntu uzaba ukomeza kwera.
ntabwo ntabwo imico itunganye rwose y'ubupfura umuntu ayiragwa n'ababyeyi ngo uyu muntu ninjyanga umugayo ngo uyu mwana rwose ngo yavutse yubaha ababyeyi ngo itegeko rya gatanu araryumvira uretse n'ibyo n'inshuti arabumvira mbese hano baratubwira ntabwo iyo mico tuyiragwa n'ababyeyi oya mukureho nta nubwo itugeraho kubwa impanuka ngo twibombarike kera hari ukuntu abantu bajyaga barigishijwe kurinda imbaraga ibitekerezo byabo umuntu akicara nko muri bisi avuye nk'ikigali agiye mu Ruhango cyangwa avuye Inyanza aje mu Ruhango maze akicaramo agahita ahumiriza ngo atareba abantu ngo atareba n'ibintu maze agahumbya yagira n'amahirwe agafata igitabo kubika umutwe mu gitabo ngo atareba n'uwinjira yambaye ubusa kandi ubwo uwinjira wese ibitekerezo bye biramubona dukeneye kugera ku rwego rwaho Imana ikorera mu mitima yacu igakorera mu bugingo bwacu aho kibi cyose kidashobora kuduhungabanya izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Nta nubwo tugera kubwa impanuka imico itunganye igerwaho kubwa umuhati umuntu ku giti cye akoresha binyuze mu buntu bwa Kristo ndetse n'ibyo yadukoreye. Tugarutse kuri kwa kubonana n'Imana ibyo yadukoreye nibwo imico yacu izagerwaho imico itunganye igerwa kubwa umuhati umuntu ko giti cyakoresha binyuze ku buntu bwa Kristo ndetse n'ibyo yadukoreye izina ry'Imana ihabwa icyubahiro. Imana itanga impano n'imbaraga z'ubwenge maze tukarema imico yacu. Iyo imiciremwa binyuze mu rugamba iyo miciremwa binyuze mu rugamba kandi rukaze umuntu arwana n'inarige. Aha rero umuntu akwiye kurwana n'inarige. Mbese muri iki gihe cy'akaga ibyiringiro turabikura hehe? Dukeneye kurwana n'inarige. Urugamba rugenda rusimburana n'urundi rugomba kurwanwa n'umuntu ahanganye n'imico yakomoye kuri se na nyina. Mwumva aho twavuki imico kwakomoye kuri ba mama ku babyeyi bacu tugomba kuyirwanya kugeza ubwo dusigarana imico mvajuru. Bizadusaba kwinenga ubwacu kandi twe kwemera ko hari ibintu birangwa mu mico bisigara bidakosowe. Ni mucyo he kugira umuntu n'umuvuga ati ntabwo shobora gukosora inenge zo mu mico yanjye. Oya, mureke inenge zo mu mico yacu tuzikosore. Nugera kuri uyu myanzuro byanze bikunze ntuzashobora kugera ku bugingo. Ntabwo nshobora gukosora inenge zo mu mico yanjye. Nugera kuri uyu mwanzuro byanze bikunze ntuzashobora kugera ku bugingo buhoraho. Niba wumva gukosora imico yawe bidashoboka ntabwo uzigira ugera ku bugingo buhoraho. Oya, Satani rero yiga buri nyigisho yose abantu biga. Mbese kuki abantu batemeye uburyo bwo kwitegura? Igisubizo reka nkizane mu buryo rusange. Ndaza kubageza ku bintu hari icyambere. Ibi bintu byitwa amategeko y'icyumweru ajijisha, ntabwo byajijishije. Sinzi Pierre ikibazo ambajije yakongera akakibaza kugira ngo nkirebe. Sinzi ambajije ikibazo ambajije Pierre ni ikibazo ntabwo nyisomye neza. Aramba ku ngingo ivuga ngo ni ingingo ndimo kwiga twavuga twarimo twiga hara hejuru yavugaga kubonera ku imico niyo nari ndimo mbasomera. Aha uku kubonera ku imico niho nari ndimo mbasomera, narimo mvuga ngo uwera n'umuntu wera. Nasomaga ku ngingo ya kuboneza ku imico ku ipaji ya 45 mu cyigisho cy'ubutumwa ku basore. Abavuga ngo ni mucyo he kugira umuntu n'umwe uvuga ati ntabwo nshobora gukosora inenge zo mu mico yanjye. Nugera kuri uwo mwanzuro byanze bikunze ntuzashobora kugera ku bugingo buhoraho. Bakatubwira ngo ibidashoboka bishingiye ku bushake bwawe bwite. Nutabishaka icyo gihe ntuzashobora kunesha. Ingorane nyakuri ikomoka ku gusayisha k'umutima utejejwe ndetse no kutagira ubushake bwo kwitanga ngo umuntu agengwe n'Imana. Aha rero turabona ko
kukwera imana irimo dusaba nkuko tubibonye muri Matayo 5:48 birasaba ko umuntu abigira mu ruhari ariko se ninde uzaba abigira mu ruhari aya magambo reka wenda nyakomeze kujya mbajyane kuri ya mategeko ajijisha abantu yajijisha n'itorero ry'abadivanisi umunsi wa karindwi ndetse muri bo abenshi barajijwa n'abari bihanganye n'abanyabwenge batangaje n'abari ku ruhembe rw'imbere barajijwa ibuka ko utazijya ugera ku rugero ruhanitse uretse urwo wowe wishyiriyeho ibuka ko utazigera ugera ku rugero rwose utazigera ugera ku rugero ruhanitse uretse urwo wowe wishyiriyeho bityo rero ishyirire urugero ruhanitse rwo hejuru rwo kwera kandi buhoro buhoro nubwo byasaba gukoresha umuhati mu buryo bukubabaza kandi bigusaba kwiyanga no kwitanga zamuka ingazi zose z'urwego utera imbere uzagerayo izina ry'Imana rihabwa icyubahiro aha rero icyo naringarutse kugira ngo mwumve naringarutse ku mpamvu z'amategeko y'icyumweru ajijisha nicyo naringiye kugeraho ari nacyo cyatumye mu itorero ry'abadivanisi batamenye ibi bintu muzabisoma mu gitabo cyo kwitegura kaga gaheruka amagambo muzabonamo muzabibona mu byaduka byo mu minsi imperuka amagambo arimo uburyo abantu bize ubuhanu uburyo abantu bize ku buhanuzi buzasohora koko birimo siko birimo kugenda ahubwo birasohora mu buryo bujijisha cyane twize ku buhanuzi buzasohora ndetse hari abantu uyu munsi bagihagaze ko bagihagaze ko itorero muri General Conference nibabona ku cyumweru kigiye gutangazwa umuyobozi wa General Conference azabimenyesha umuyobozi wa division umuyobozi wa division abimenyesha umuyobozi wa za union ayobora abayobozi ba union babigeze ku bayobozi b'amafiridi abayobozi b'amafiridi babiyoboze babigeze ku bayobozi b'intara abayobozi b'intara bandika amatangazo bayohereza abakuru b'amatorero saa tanu abakuru b'amatorero kuri nsengero batangaze ngo ni bwoko bw'imana icyumweru cyasohoye kiratangajwe uwo murongo benshi nibo bahagazeho ariko kubera ko ajijisha ntabwo bazi neza ko umurongo wahindutse inyama iyamamazwa ry'icyumweru rirashakisha inzira ahatagaragara iriyamamazwa ry'icyumweru ririmo rirashakisha inzira ahatagize gute ahantu hatagaragara niba rero ririmo rishakisha inzira ahantu hatagaragara shuti bavandimwe ndagira ngo mwumve neza ko ahantu hatagaragara ririmo rishakisha mu inzira keretse abanyabwenge bonyine nibo bazahabona abanyabwenge bonyine nibo bazahabona none se niba hatagaragara ni gute uwo murongo abantu bahagazeho bazakomeza kugenderamo abayobozi barahisha ingaruka nyakuri zaryo kandi benshi mu bafatanya nabo muri ibyo ntibashobora ubwabo ntibabona ubwabo ibyerekezo by'umuraba ukaze kandi utigaragaza abayobozi b'amadini ntibazababeshya iki kintu barakizi bazi neza ko itorero riri mu murongo wo kuyoboka kwihuriza hamwe bazi neza ko itorero riri mu murongo wo kwerekera hamwe itorero bazi neza bo ubwabo abayobozi barahisha ingaruka nyakuri zari ingaruka nyakuri zari kandi benshi mu bafatanye nabo muri byo ntibabona ubwabo icyerekezo cy'umurabukaze kandi utigaragaza hano inshuti bavandimwe mwibi by'amatangazo y'icyumweru mu minsi yashize hari amatangazo yasohotse avuga ibijyanye no kurengera ibidukikije ndetse arimo aturuka ku bijyanye na COVID cyangwa se ku bijyanye n'intambara ya Ukraine aho n'Uburusiya
aho peteroli biri mugu irimo yashizeho byarangiye bigaragara ko peteroli yarangiye rwose abantu batari mu kubona aho ndetse ibiciro byazamutse ibihugu byinshi ndetse ibiciro by'ingendo byazamutse aho litiri imwe yageze ku 400 n'imisago hafi na 500 ubwo rero ndagira ngo mu mwaka washize kubategura iki bintu hari igitabo banditse niba ari COVID-19 reset bari settinga ibi bintu niho ngiye kubabwira ibintu byabaye sinzi niba aka kantu muri buze kukabona neza Satani we arimo arakora ibintu azi byakora arimo arakora ibintu azi neza ibyo ari mu gukora ntago ibyo akora abiyobewe arabizi neza mu gutegura aya mategeko yasohotse ya y'ingendo bavuze ibijyanye n'ingendo ngo bamwe babyita ngo ni amategeko y'icyumweru ngo atangiye kugira no kuruka ku cyumweru bizamo ariko ndagira ngo mbabwire neza ko ibi bintu mwaka kantu mw'iki gitabo cyasohotse mu 2020 ndagifite hano nafashe mwisubi igaragaza iki kintu icyo gitabo bavuze ibintu bagomba kugera ku rwego rw'abazagiraho muri amategeko y'icyumweru ajijisha rero bavuze ko tugiye kuzaruhuka ibinyabiziga nibyongere kwanduza ikirere ibinyabiziga abantu bakatangira kujya bagenda buhoro buhoro bagenda basa naho ku cyumweru rwose ikirere kikaruhuka uyu munsi ndagira ngo mbabwire aya magambo arahanga nimubona aka kantu kari aha hantu aha handitse hari inzu karavuga time at home igihe tuzamara mu rugo ariko hari ibintu by'ubururu bitandukanye hari ubururu bweruruka n'ubururu bwijimye aya mategeko yasohotse mwabonye 10 ya climate change cyangwa se kurengera ibidukikije arashingira ku bururu ubu bururu bwo hasi bujya kweruruka niho bushingira gusa mwibuke neza ko uko agenda asohora ajijisha niko azinjira akajya no kubindi bintu buro buhoro cyangwa se nibwo nibindi muzasanga nta nikibazo bihari ngiye kugerageza kuba gusoma cyangwa se kubabwira ibyanditse mwaya magambo mwaka kazu aka kazu k'ubururu akamubona ahandi handitse time at home abashobora kubireba neza ku murongo wa mbere ubanza uyu murongo uri aha ngaha ndimo aha niho ndimo ngaragaza aha hantu ubu bururu bw'umweru ubwerurutse bwo ntago ndi bubutindeho cyane ndaza kubabwira icyabyo ariko ubu ngubu ubu bwerurutse nibwo nshaka kuvugaho noneho aha hantu hari amagambo yanditse ngo working from home hano eating at home entertainment travel ingendo nvuga ngo ni ugukorera akazi kawe mu rugo kurira ibyawe mu rugo imikino yose igakorerwa mu rugo ingendo noneho ibi by'ingendo hasi handitseho digital ibijyanye na digital coordination uburyo abantu bashobora kubagenzuza ikoranabuhanga aha rero niho nshaka kugira ngo mwako kantu mbagarure mbereke icyakozweho murebe utwo tuntu tubururu gusa twerurutse ari amategeko 10 niho bayakuye hari ahijimye harasigaye ariko naho ejo cyangwa ejo bundi baraje bahakoremo noneho ku buryo babandi bari barindiriye ko ya mategeko nasohora bazabimenya batazigira babimenya kuri kara ko hejuru kavuga ngo working from home hari amagambo hejuru utuntu tubiri turiho hari utuntu tubiri karimo utugomba kuvaho cyangwa utwakozweho harimo office home office space kari ko bururu ko karashaka kugumaho barashaka ko abantu bose bakorera mu rugo nta kibazo ariko icyo bavuga ngo traditional office space zigomba kuvaho ziravaho gute rero bari abantu bose bubatse ama office manini yo gukurentinga gukodesha bagomba guhomba bagataha kubera iki barashaka ko abantu bakorera mu rugo hirya yaho
hari akantu barimo bagenda berekana ibijyanye bya traditional office space karajyana kakajya aho bita commercial real estate izi commercial real estate ntago barimo bazishaka ko zigumaho nuvuga ngo abategura amategeko y'icyumwe arashijisha izi commercial real estate zo ntibazishaka barashaka ko umuntu tuye muri sariwe abari wakorera ubwo abazubatse murumva aho bagiye kandi nimukomeza mukareba aka kantu aho karangiriye ubwo setini nta kindi gikurikiyeho byo birarangiye nuvuga ngo mu mategeko y'icyumweru rero aba bantu bose bubatse amazu yo gukodesha bazasoza ibyabo birangiye ukuntu ari abahanga bageze muri ingingo ya kabiri ivuga ngo eating at home kurira cyangwa se kurira mu rugo murazi neza ko ubumva arimo bashishikariza abantu ibyabo bita izi take away niba ugeze muri restaurant no muri covid mwarabibonye restaurant zifungurwe umuntu ariko nizifungurwa aho kurira muri restaurant iyo hari cyakora hemeye ko babiguka bitahana noneho icyo bashaka kugeraho nuburyo abantu bamenyera kurira mu ngo zabo badasohotse hanze ariko ibisimba itindaho cyane icyo ndi mu gutindaho ni iki ngiki ikingendo kintu kingendo iki kintu kingendo shuti bavandimwe nico zirangendo zose zakozweho bagaragazaga ikijyanye zaba ingufi cyangwa ndende bagaragaje ingendo ngufi cyangwa ndende ko zigomba guhagarara rero iyo tubibonye ibi bintu tukumva ari ibintu bije hari abahanga baba barabiteguye hakiri kare abahanga baba baragerageje kubishaka hakiri kare bakagerageza kugaragaza uko ibi bintu barimo bashaka ko bigerwaho ibyo bintu rero uko bashaka ko bigerwaho niko bagerageza kubikora kandi uko bagerageza kubikora niko kwebwe basoramwo amoyo mategeko tukagira ngo ni ibintu byoroshye biji ariko ntabwo biba byoroshye iki kintu cyageze ku rwego rwaho aya mategeko bajonje mwaka kantu k'ingendo mwibuke ikijyanye na entertainment mbese bari buyikoremo kandi mu nyandiko z'abajezuiti iyo bakina umupira bubwa bari bo bateguye imikino n'imipira kugira ngo birangaze abantu aha niho ndimo mbabwira ngo tugeze mu gihe cy'akaga ubwa aya mategeko y'icyumweru ajijisha abantu bibwiraga ko ari abanyabwenge batazayamenya batazamenya uburyo aya mategeko yabajijishije ndetse n'abari bitwaga ko bayoboye abantu uruhembe rw'imbere ntibazasobanukirwa n'ibibaye ntibazasobanukirwa n'uburyo ayo mategeko ajijisha aba asohoye abagezeho ntibazamenya uburyo ayo mategeko shuti aya magambo iyo nyasomye iyo nyumvise numva ngize ubwoba ntago bazigera basobanukirwa n'uburyo ibintu birangiye aya magambo atuganisha ku mategeko ajijisha aragenda akajijisha abantu ku mpamvu bashobora gushyirwaho n'ikimenyetso cy'Imana ngiye kubasomera andi magambo ntashyize hano kuri screen ari muri iki gitabo ibyahishuwe na Danieli niyo ngiye kubasomera ndasoma ni icyigisho cya 13 ariko ndasoma ku magambo avuga ngo ninde uzashyirwaho ikimenyetso cy'Imana ku ipaji ya 456 aya magambo yarantangaje cyane aravuga ngo nanone bizongera bivuga none abari uko icyumweru wose bazakirwa ikimenyetso cy'Imana kandi
abantu beza babayo mu gihe cyashize aya babayo mu gihe cyashize bubahiriza uyu munsi bari bafite ikimenyetso cy'inyamaswa ubwo kandi no kuvuga ko ruteri n'abayoboke be ba Isiraeli n'abandi bose bakoze umurimo mwiza kandi w'igikundiro w'ubugorozi bari bafite ikimenyetso cy'inyamaswa ubwo rero imigisha yasutswe ku matoro yari yarakiriye ubugorozi yaba yarasutswe ku bantu bari bafite ikimenyetso cy'inyamaswa ndetse n'abakristo bose bo muri iki gihe bubahiriza icyumweru nk'isabato bafite ikimenyetso cy'inyamaswa dusubiza tuvuga ngo ibyo siko bimeze barabawi ba Luteri n'abandi ntabwo isabato bari umucyo wabo bari bakawumenya umucyo barimo arimo bawugenderagamo niwo bagenderagamo aha rero bakavuga ngo dusubiza tuvuga ko ibyo siko bimeze tubabajwe no kuvuga ko bamwe bavuga ko ari abigisha b'iby'iyobokamana nubwo bagiye bakosorwa inshuro nyinshi bakomeje gutsimbara kutavuga ku kutizera kuri iyi ngingo ntabwo twigeze twizera muri ubwo buryo kandi ntitwigeze twigisha ko abantu bose bavuzwe haruguru muri mu gihe cyashize ingingo y'ibanze dushingeraho cyangwa se ingingo z'ibanze dushingeraho ntizitugeza kuri bene iyo myanzuro bari abantu bose barutseho ndagira ngo tuze kubageza hano hepfo gushyirwaho ikimenyetso cy'inyamaswa ni igikorwa cyihariye kizakorwa bitewe n'inyamaswa ifite amahembe abiri ubutumwa bwa Mariko wa gatatu bwo mu byajeho 14 ni umuburo w'imbabazi wohererezwa abantu mbere y'igihe kugira ngo ubategurire akaga kagiye kuza kubw'ibyo rero ntiyazashobora kuba kuramya inyamaswa cyangwa kwakira ikimenyetso cyayo nk'uko umuhanuzi ubuhanuzi bubyerekana kugeza igihe inyamaswa ifite amahembe abiri izaba itangiye kubihatira abantu bijyanye no gushyirwaho ikimenyetso no kuramya kugeza ubwo inyamaswa izatangiye kubihatira abantu hanyuma umuntu akabyemera bibi twabonye ko kugambira byari ingenzi kugira ngo habe impinduka ubupapa bwazanye mu mategeko y'Imana kugira ngo iyo mpinduka ibe ikimenyetso cy'ubwo bubasha niko nanone kugambirira ari ngombwa kugira ngo umuntu ku giti cye yemere iyo mpinduka ngo bibe bibaye kwakira ikimenyetso impinduka yose ishingiye ku kuramya ubihatirwa na nyamaswa y'amahembe abiri yo ntizazigaragara izaca muri leta n'amadini n'igishushanyo cy'inyamaswa baguhatire kuramya bizarangira bihwanye hano ngo nako kugambirira ni ngombwa kugira ngo umuntu ku giti cye yemere iyo mpinduka ngo bibe bihwanye no kwakira ikimenyetso mu yandi magambo mbere yuko bivuga ko yakira ikimenyetso cy'inyamaswa umuntu agomba kwakira no kwemera iyo mpinduka bizi neza ko ari umurimo w'inyamaswa kandi akacyakira bitewe n'ubutware bwa butegetsi bunyeranya n'iby'Imana imusaba mu yandi magambo mbere yuko bivuga ko yakira ikimenyetso cy'inyamaswa umuntu agomba kwakira no kwemera iyo mpinduka imugezemo abizi neza ko ari umurimo w'inyamaswa icyo ni icya mbere kandi akacyakira bitewe n'ubutware bwa butegetsi bwamusabye ko abikora icya gatatu ubwo butegetsi kandi bukaba bunyuranya n'ibyo Imana ishaka ariko se bimeze gute ba bandi bavuzwe haruguru bubahirije icyumweru mu gihe cyashize ndetse na benshi bakiranuka muri iki gihe mbese bakiruka nk'umuhango washyizwe n'ubupapa bakirukaga nk'umuhango washyizwe n'ubupapa icyo mu kibazo none reka tugere ku banone mbese bizagenda gute ariko se bizamera bite ku gihe mu gihe kiri imbere muri iki gihe turimo itorero rigomba kuba ryiteguye kugaruka kwa Kristo rigomba kuba ryaritandukanije burundu n'ibinyoma by'ubupapa no kwangirika kwabo itorero
rigomba kuba ryiteguye kugaruka kwa Yesu rigomba kuba ryaritandukanije burundu n'ibinyoma by'ubupapa no kwangirika kwabyo hagomba kubaho ivugurura mu bijyanye n'ingingo y'isabato numvise umwe mu bapasteri wo mu itorero ry'abadivanisi umunsi wa karindwi abwira abizera be bacu bamwe avuga ati vubaha vubaha nubwo baduhatira kuruhuka ku cyumweru bavandimwe isabato ni iyera izakomeze kwerera mu mitima ku isabato muzakora ibyo leta ibasaba ariko ku cyumweru mwubahe ibyo leta nabo ibasaba ku isabato muzakora iby'Imana ibasaba muruhuke isabato mu mitima yanyu mu ngo zanyu ariko ku cyumweru mwifatanye n'ibyo leta ibasaba murimo murumva abantu barimo berekera vubaha abantu benshi bazahaguruka babwire bashishikariza abantu ko bagomba kwemera gukurikira iby'amareta y'isabasaba kandi ayobowe n'inyamaswa y'amahembe abiri n'ubupapa nibarangiza noneho barwanya isabato Mariko ya gatatu mu byasho 14 atangariza abantu ko amategeko y'Imana akabayobora ku isabato y'ukuri aho gukurikiza isabato y'impimbano isabato rero yagiye igonga abantu isabato yagonze abantu cyane shuti bavandimwe isabato yagonze abantu cyane ku rwego rwaho n'abayiruhuka bo ubwabo yamaze kubagonga icyoka kirakanganywa nibyo iyo tuvuze iby'isabato icyoka kirakangaranwa noneho rero ahanga bityo kikayoboka icyoka kirakangaranwa bityo kikayoboka ubutegetsi bubi bwo ku isi ku buryo ubutware bwose n'ububasha bw'abantu buzakoreshwa kugira ngo buhatire abantu gukora ibyo umunyabugome ashaka ubwo nibwo ikibazo kizaba gishingiye imbere y'abantu mu buryo bugaragara abantu basabwa n'itegeko abasabwa n'itegeko ry'Imana kubahiriza isabato bagasabwa n'itegeko ry'itorero gatulika bagasabwa n'itorero ryitiriwe uprotestanti hamwe n'itorero ry'igihugu gukomeza isabato y'impimbano ubwo abantu barasabwa ibintu bibiri bamwe kubaha Imana bakubaha itegeko ry'Imana bakubaha bamara bakubaha isabato y'Imana ariko ku rundi ruhande hakaba izindi mbaraga zibajyana kubaha gukomeza itegeko rya Satani aha rero niho mbabwira noneho turabwira ubutumwa buratumenyesha uwanga kubahiriza isabato y'ukuri ko azagerwaho n'umujinya w'Imana udafunguye naho uwanga isabato y'ikinyoma ubutegetsi bwo mu isi bumukangisha kumurenganya no kumwica ngiri iherezo uwanga kubaha isabato y'ukuri azagerwa n'umujinya w'Imana naho uwanga isabato y'ikinyoma icyumweru umuntu azagerwa n'uburakari bw'ubutegetsi bw'isi ariko noneho ikibazo gishingiye aha ikibazo kiri imbere y'abantu mbese umuntu uhitamo kumvira icyo asabwa n'abantu abakozi iki ndashimwe bavandimwe mbese umuntu uhitamo kumvira ibyo asabwa n'abantu abakozi iki biba bisa naho abwiye Imana ati ndimo nasoma ku ipaji ya 157 ibyahishwe na Daniyeli bisa naho abwiye Imana ati nzi ibyo ushaka kunkora ariko sinzabyumvira nzi ko ubasha nsabwa kuramya atari ubasha bwa Gikristo nyamara mwumviye kugira ngo ndengere amagara yanjye niyemeje kureka kukuyoboka ahubwo nkubarara imbere y'umuriganya uhereye ubu inyamaswa niyo nzajya ndamya njye ubwanjye ngiye munsi y'ibendera ry'inyamaswa mu cyimbo cyo kuyoboka cyo kuyoboka ubutware bwa Imana uhereye ubu nona nsuzuguye ibyo usaba kumvira ko umutima wanjye n'ubugingo bwanjye byeguriye inyamaswa nshuti bavandimwe iki kintu sinzi niba mucyumva neza
uhereye ubu niyemeje uhereye ubu nsuzuguye ibyo usaba kumvira ku mutima wanjye n'ubugingo bwanjye byeguriye inyamaswa abantu bazagira ku rwego rwawe babwirwa ngo ibintu ni bibi babwirwa ngo ibintu wibikora babwirwa bati have nibarangiza bavuge bati neguriye inyamaswa umutima wanjye nsuzuguye imana nguko uko iherezo ry'abantu rizagenda mwibuke icyo twatangiriyeho mwibuke ko twatangiye tuvuga ngo nyamuneka dukeneye kugaragaza abo turi bo dukeneye kugaragaza itandukaniro dukeneye kugaragaza abo duha icyo duhanganye nacyo duhanganye na satani kandi n'itorero ry'imana iryari itorero ry'imana ry'abadivanisi umusokani rizasoza naryo rihagaze mu iri bendera none ko batubwira ngo bizagendekera bite itorero rigomba kuba ryariteguye kugaruka itorero rigomba kuba ryiteguye kugaruka kwa Kristo rigomba kuba ryaritandukanije burundu n'ibinyoma by'ubupapa no kwangirika kwabyo uyu munsi kuramya ku buryo bwose uyu munsi kuramya abantu bose bemera kuramya inyamaswa n'igishushanyo cyacu mbese kuramya ni iki kuramya ni iki kuramya ni iki kuramya ni iki nshuti bavandimwe kuramya reka nshaka amagambo kuramya mu magambo dufite mu iby'abadivanisi bizera ndagira ngo mwumve kuramya icyo batubwira hari amagambo batubwira avuga ibijyanye no kuramya kuramya icyari cyo ndagira ngo nyababwire namwe muyumve shuti bavandimwe ni amagambo yantangaje ateye ubwoba kuramya narayasomye numva aya magambo ahari natwe ubanza twaribeshye kuyashyira mu bitabo byacu ariko numva n'ubundi nta mpamvu kuramya ko bidusaba ko tugomba kuba twaramaze kugaragaza uruhande duhagazemo kuramya ni iki kuramya twe babivuze wiki kuramya babigaragaje gute babisobanuye gute babivuze wiki kuramya itorero ry'Imana rigomba kugeraho ryaba ryaramaze kwitandukanya n'ibi bintu ni kwitandukanya rwose pe n'izi ntambara zose tugenda duhura nazo ndaje aya magambo ndifuza ko tuyaganiraho niba Imana yaravuze uburyo bwo kuramya natwe turebe kuramya bishingiye kuki kura ese itorero twamaze kubona ko itorero ari abantu bahamagawe itorero ni abantu bavuye mu isi barahamagarwa ariko mbese umurimo w'abanyamadini amadini yo ni uwuhe ni abanyamadini barakora iki abanyamadini muri iki gihe barimo barakora iki kugira ngo baduhishe ikintu kirimo mu nkundire gatoya amagambo nyashake nyabahe wenda nyabashe yaringe kugira ngo turebe ndimo ndayashaka kugira ngo turebe amagambo turimo tubwirwa yaba ibyo turimo dusobanurirwa imigenzo tugomba kuba twaravuyemo imigenzo tuba twaravuyemo uko imeze hano baratubwira amagambo atangaje reka nyahera ahangaha ku ipaje ngo ibimenyetso mu madini yo ku isi ibyanditswe byera
ibyanditswe byera ibyanditswe byera ibimenyetso ku madini yo mu isi ibyanditswe biri mu by'abadivanisi umunsi wa karindwi bizera ibyanditswe bivuga umubare w'ibimenyetso bizagaragara mu madini ubwo n'itorero ry'abadivanisi umunsi wa karindwi ririmo byerekana igihe kibanziriza kugaruka kwa Yesu cya mbere ububyutse bukomeye mu by'iyobokamana amagambo muhundire sinzi niba muri mukuza kuyabona neza ariko muraza kuyangana ububyutse bukomeye mu by'iyobokamana mwibuke mu itorero ry'abadivanisi guhera 2012 intambara yemwe n'uhera ububyutse twagize inshuro zirindwi ndetse kugeza naho ububyutse twabwize bagera kuri zirindwi abantu bakavuga bati nta bundi buzaza ndetse kuko birangiye bugiye kuza ubwaje ari ubwa munani buza ngo ni ububyutse ariko bongera ngo inyongera banga kubwita ubwa munani kuko babonaga budahari igitabo cy'ibyahishuwe gishura iyobokamana rikomeye rizagwa isi yose mbere yo kugaruka kwa Kristo bwa kabiri mu iyerekwa rya Yohana marayika uteguza kugaruka kwa Yesu yashushanyaga ububyutse nuko mbona marayika wundi aguruka aringanije ijuru afite ubutumwa bwiza bw'iteka ryose ngo abubwire abari mu isi ngo mu mahanga yose n'imiryango yose n'indimi zose n'amoko yose mu ijwi rirenga ati mwubahe Imana muyihimbaze kuko igihe cyo gucira abantu urubanza gisohoye hano kimwe mu bimenyetso bizaranga ko Yesu agiye kugaruka kandi bizagaragara mu madini no mu itorero ryacu iki kimenyetso twarakibonye habonetse ububyutse ndetse muribuka dutegura ibijyanye na TMI twagize intambara ndetse abazungu bavuye muri Amerika baraje baradupfukamisha twize gupfukama abantu turasenga abantu twiga urunana rw'amasengesho ibimenyetso byivugura n'ubugorozi biraza turabwiriza ibi rwose pe ikimenyetso cyaka kigomba kugaragaza mu madini kubwiriza ubutumwa bwiza yamavugurura muziko yarangiye twinjiye muri TMI Imana yashyizeho umunsi izacira w'isi yose urubanza mu gukiranuka ahangaha tumaze kubwiriza ubutumwa bwiza twabwirije abantu pe abantu barumva abantu basobanukirwa n'ikimana ivuga abantu basobanukirwa n'umugambi w'Imana abantu basobanukirwa n'ikimana irimo ishaka kudukorera shuti bavandivu twavuze ubutumwa bwiza iki nacyo ni ikimenyetso kandi cyarasohoye yewe no mu itorero ryacu icya gatatu gusubira inyuma mu by'iyobokamana mu itorero n'amatoro menshi mwagiye mubamo mwibuka abantu twabwirije muri Kemanyi hamwe ababwirije 250 nyuma y'iminsi mikeya basubiye inyuma ugasanga asiga abantu 20 harabwirije 300 nubwo abaje basubiye inyuma hano inyandiko mu iki gitabo cyatubwa ngo kubutumwa bwiza busakara vuba ndetse bukagera ahantu hagari cyane ntibisobanura ko byanze bikunze ko ari nako abakristo bazagera ku rugero rwo hejuru rwo gukiranuka oya ntabwo ari icyo ibinyuranye n'ibyo ibyanditswe byera bihanura ko hazabaho gusubira inyuma gukabije mu by'umwuka none se ibintu byagiye bigaragara ubu abantu barabimenye basobanukirwa ko ibyavuzwe bidusoyeho barabisobanukirwa ntabwo byabisobanukiwe nshuti bavandimwe niba abantu batarasobanukiwe n'ibi bintu ntibasobanukirwe n'ibiri mu kuba ntibasobanukirwe n'icyo Imana irimo ikora aha barimo baratubwira gusubira inyuma hano ngo Pawulo avuga yuko mu minsi y'imperuka hazabo ibihe birushya nuko abantu bazaba bikunda bakunda impiya cya kabiri birarira bibona batukana batumvira ababyeyi babo indashima abatarabera abagakunda ababo batuzura babeshyerana batirinda bagira urugomo bikakaza bakunda ibibanezeza aho gukunda Imana bibiri kambwira ngo abafite ishusho yo kwera bafite ishusho yo kwera ariko bakana imbaraga zabo turimo turavuga nono ishyirwa hejuru ry'ubupapa
ishirwa hejuru ry'iki by'ubupapa dukwiriye hano ni ikimenyetso cyakane dukwiriye dukurikije ubuhanuzi bwa Bibiliya ku mpera y'imyaka 1600 ubupapa bwagombaga gukomeza gukomere ku rugoma rw'icyo ibi murabizi reka soma amagambo ari hepfo uko ubupapa bwakomeje gukwira ahantu hagari ni nako bwagiye bucengeza inyigisho zabwo mu bantu nk'abakristo basimbuje imigenzo ya gipagani ubunyangamugayo naho ububasha bwa Bibiliya busimbuzwa ubuhanga bwa siyansi mu gukora ibyo babaye imbata za wa mugome ufite imbaraga zose n'ibimenyetso n'ibitangaza n'ibinyoma Satani yagiye akwirakwiza buhoro buhoro inyigisho z'ubupapa no mu matorero yacu ni itorero ry'abadivanisi umwezi wa karindwi guhera ku rwego ruri lokali hasi papa n'ubupapa bufite abantu be babuhagarariye kuzagira no mu nteko nkuru y'itorero rusange nta muntu n'umwe uzasimbuka ubu bushukanyi keretse abize bibiri abagize bibiri umuyobozi wabo bakomeza amategeko y'Imana kandi bakagira kwizera mu kwa Yesu zina ry'Imana habituwa icyo nashakaga cyane ndimo nasoma iby'abadivanisi umunsi wa karindwi bizera icya gatanu gukuraho umudendezo mu by'iyobokamana mbere yuko ngisoma mbere gatoya bagize gutya muri bwabo ryarya bwabo bati insengero ntizujuje ibisabwa dufata imitungo twari dufite dushyira amapave n'utagira urusengero rutaho imodoka mushyireho amapave birangiye bati oya mushyireho imireko birangije bati zitwarete zanyu ntizimeze neza mwubaka izindi muzishyireho amakaro turubaka imitungo yacu imaze gushira covid biraje bati nazo nizifunga mudendezo noneho wo gusenga ububyutse bw'ubupapa buzasimbura ububyutse bw'ubupapa buzibasira abakristo mu buryo bukomeye ukwishyura ukizana kw'ideni kwakomotse kwabonetse bibanje kunyura mu ngorane zikomeye kuzashimangirwa no kwivangura kw'idini na leta ubundi itorero ry'Imana leta ntiyakagombye kwinjiramo ngo itange mu amabwiriza kandi namwe abari ku rubuga turi kumwe n'abazakurikira icyigisho bene data muzi neza amatangazo yose leta yatangaga aje mu nsengero yamanikagwa hanze uwabaye umukuru w'itorero uri hano iyo bavugaga itangazo rya leta yabanzaga akamanuka hasi ubwo ari mu rusengero aho ibintu bitangiye kugenda biza gatoya gato akamanuka hasi akavuga ngo hari itangazo riri hano ngira ngo mubanze muritegere amatwi itariki niyi ubuyobozi ubu nubwa dusabye ko tuzakora ibi n'ibi yamakuru kuritangaza agahita azamuka akajya ku mindi akavuga ati noneho dukomeza amatangazo y'itorero kuki ayo matangazo yatandukanaga nuko leta iyo yarebaga itorero yavugaga ngo ahantu nahera sishobora kuhakandagira ariko uyu munsi aho hitwaga hera niho hanihindutse ikibazo niho noneho leta yinjiye kandi abajezuwiti bo baravuze ngo nihehe ibibazo by'inkingo nihehe ibibazo byo gukingira abantu twabikorera bikagenda neza basanga ari mu rusengero zimwe mu nsengero zacu no ku isabato bagiye batera ihema kugira ngo bakingire ubwoko bw'Imana gukingira reka mbivuge ko abantu benshi twakingiye inkingo nyinshi kandi koko nta n'ikibazo twari tuzifitemo ariko iyo bigeze aho leta n'itoro bafatanyiriza gukingira abantu urushanye na umwana imbabazi abashaka kumurya ubyutse bw'upapa buzibasira abakristo mu buryo bukomeye ukwishyura ukizana kw'idini kwabonetse bibanje kunyura mu ngorane zikomeye kugashimangirwa no kuvugura kw'idini na leta kuzagenda guhembera kuzagenda gutemba n'iruto n'iruto abantu babivemo kugeza ku rwego rwaho wa mudendezo gukurwaho babifashijwemo n'ingufu za leta
bazahatira abantu bose mu buryo bwo kuramya bishyiriyeho buri wese azaba amaze guhitamo ubwami bw'Imana n'amategeko y'Imana cyangwa se ahitemo ubwami bw'inyamaswa n'igishushanyo cyayo n'amategeko yayo none uramiriza hehe aho waramirije cyangwa uramiriza amategeko ya leta aratangwamo pasiteri wawe cyangwa umuyobozi wawe iyo atanga amategeko ya leta simbaraga y'idini irimo imbaraga ya leta irimo umukoresha ubwo rero hakeneye gutandukana kw'amatsinda abiri abazaba bakomeje ngaya magambo ndasoma iby'abadivanisi umunsi wa karindwi bizera bazifashisha ingufu za leta bahatira abantu ngo na pasiteri n'abayobozi b'itoro bazifashisha ingufu za leta bahatira abizera abantu bose ku buryo bwo kuramya bishyiriyeho kandi none buri wese azaba amaze guhitamo ubwami bw'Imana n'amategeko y'Imana cyangwa se ahitemo ubwami ahitemo ubwami bw'Imana n'amategeko yayo cyangwa se ahitemo ubwami n'inyama ahitemo ubwami bw'inyamaswa n'igishushanyo cyayo guhatira abantu gukurikiza iyobokamana bizajyana no kwamburwa uburenganzira mu bukungu niho navugaga ngo abantu bamwe bavuye mu byabo bava mu nzu za uhari abantu inzu bari batuyemo bamwe bari mu byaro bavuye mu mujyi bageze mu byaro bantu bamwe bavuga bati izi nzu tuzazifata mu bukungu rero nuko bazinjira ku kibazo cyo kugura no kugurisha nahagishije nta uzemererwa kugura cyangwa gutunda keretse afite ikimenyetso cy'inyamaswa cyangwa izina rya nyamaswa n'umubare w'izina ryayo utazemererwa kuramya iyo nyamaswa azahanishwa igihano cy'urupfu ntago birazi utazemera kugura kwemera kugurisha ubu umuntu basigaye babona wenda yaratinze kwikingiza no mwikizi COVID kubera ko ariho iki kintu kirimo kinjirira n'inshinge byiri bazimutereye icyarimwe n'eshatu nashaka pfe n'abandi bagiye gupfa ahari ndategereza ko ariko bavuga utazemera kuramya inyamaswa azahanishwa igihano cy'urupfu muri iki gihe umubare utarigeze kubaho Imana izazirokora abantu bayo banditswe mu gitabo cy'ubugingo izina ry'Imana ntabwo icyubahiro Imana izaza iramye ihatira abantu kugira aha rero niho nari ndimo mbereka nshuti bavandimwe niba inyandiko irimo itwereka uko ubwoko bw'Imana bugomba kuba bwitwaye muri iki gihe mbese wowe witwaye ute nshuti muvandimwe mbese wowe muri iki gihe gisoza amateka y'isi bimeze biti wowe muri iki gihe gifashe biti iki gitabo kitweretse iby'abantu bakwiye gusohokamo ko bagomba kwitandukanya n'ikimenyetso cy'inyamaswa n'uburyo bwo kuramya guharanira umudendezo abantu twese turimo turaharanira umudendezo w'umutimanama wacu ntabwo numva ko hari ikintu gishobora kwinjira muri jyewe uwo mudendezo rero uzatera intambara hari abazaba baharanira wa mudendezo abandi bawurwanye bavuge bati ni ibice bibiri turimo tubona Kayini na Abeli bagomba kugera ku rwego rwo kurwana kandi ibi bintu mubyumvire ku murongo byatangiye kera mwitangira igice cya kabiri n'icya gatatu aho Kayini na Abeli bagiye gusenga Imana y'ubwanyu yari yarabigisha uburyo basenga Adamu nabo abigisha uburyo bwo gusenga
maze Kayini aragenda yubaka igicaniro cyiza arobanura imbuto nziza arobanura imbuto yari yatoranije nziza rwose arangije arazizana azishyira ku gicaniro mwene nyina cyangwa se mwene se Abeli azana igicaniro aracyubaka azana intama ivushije amaraso arangije arayitamba muri ako kanya igitambo cy'Abeli kiremerwa icya kane kiranga aba bantu bombi uko ari babiri batambye ibitambo icya kabiri bubatse ibicaniro icya gatatu hejuru y'ibicaniro bashyizeho igitambo ariko ikibazo igitambo bashyizeho kiratandukanye iyo urebye ubwiza bw'igitambo cya Kayini n'agaciro cyari gifite cyari gihenze kurenza intama cyari gihenze kurenza intama ariko ikibazo cyavutse nuko igitambo cya Kayini kitari kivushe cyubahirije amabwiriza ya Bibiliya n'ijambo ry'Imana rivuga none niba aya mabwiriza y'ijambo ry'Imana rivuga atarubahirijwe Kayini yazize iki Kayini yazize kutubahiriza icyo Imana yavuze Kayini yazize icyo kutubahiriza icyo Imana yavuze natwe rero muri iki gihe gisoza amateka y'isi tuzarangira amategeko arimo agenda asohoka turangire amategeko arimo agenda asohoka atuganisha kuguramya ariko kuguramya kuzatuma twebwe ubwacu duhitamo guhagara mu ruhande twishakiye cyangwa se guhitamo mu ruhande Imana itashatse ndagira ngo nshuti bavandimwe muri iki gihe igihe Satani azaza afite impuhwe zirenze ntambara ikomeye batubwira aya magambo neza iyo intambara ikomeye ku ipaje ya 400 na ku ipaje yaho ya 400 ngira ngo na 14 na 15 baratubwira ngo igihe yereka abana b'abantu nk'umuvuzi ukomeye ushobora kubakiza indwara zabo zose azateza indwara n'ibyorezo ubwabo aziyerekana nk'umuvuzi ukomeye ateza indwara z'ibyorezo niba uyu munsi ibihugu by'Iburayi birimo kwicuza icyatumye byemera COVID n'inkingo zabo uyu munsi bakaba barimo babyumva ku murongo wundi urenze uw'abandi babyumviramo azateza indwara n'ibyorezo kugezaho imidugudu n'ibirorero bizasigara ari amatongo n'ibidaturwa nta kiraba mutegereze muhumure magingo aya ari ku murimo we Satani azateza impinduka n'ibyorezo mu nyanja mu bantu benshi no ku butaka mu mirimo umurimo wa kirimbuzi umugaba umurabukaze unyuze mu myuzure inkuba ni n'imiyaga ni y'ishuheri ku burepfo na ruguru ibishyitsi hirya no hino kandi mu buryo bwinshi imbaraga ze rwose za Satani ziri ku murimo none z'imbaraga ze ziri ku murimo tuzagenda gute icyakora ni iki yarari ku mwero w'ubutaka harya ubu muri kereni bafite iki hari iki ntacyo bashize maze inzara n'ubwihebe bigakurikiraho icyakora yarari ku mwero w'ubutaka inzara n'ubwihebe bigakurikiraho reka nshuti bavandimwe harya ubu ni peteroli yahenze yatumye n'idodo zigura 300,405 zihingwa munsi y'urugo ahumanya umwuka mu kirere maze abantu ibihumbi byinshi bakarimbuka uyu mwuka wo mu kirere turimo kureba ikiri mu kuvuka turashaka iki climate change kurengera ikirere ni ubwe ahumanya ikirere kurimbuka kuzaba ku bantu no ku nyamaswa isi iri mu cyunamo ihindutse amatongo kuko isi irononekaye ihindutse amatongo izarimbuka n'ibikomerezwa byayo ntibizasigara iki nicyo kirushaho kunezeza aboroheje n'abakomeye bose bazarimbuka nta n'umwe uzasigara
isi yandujwe n'abayituye kuko bishe amategeko y'Uhoraho ntibubahirije amateka ye bishe n'isezerano ry'Uhoraho yagiranye nabo kandi uyu mushukanyi ruharwa nshuti muvandimwe azumvisha abantu ko abakorera Imana ari bo bateje ibyo byabo itsinda ry'abarakajijuru rizashinja bubahiriza amategeko y'Imana ko ari bo nkomoko y'ibyo byago byose bahore bahore babahinduka bahinduka abagome hazavugwa ko abantu bagomeye Imana bica isabato ku munsi wa mbere w'icyumweru ariyo dimanche kubw'ibyo rero iki cyorezo kizahagarara ari ku munsi w'icyumweru rumaze guhatirwa abantu bose kwese kandi ko abakomeza gushyigikira itegeko rya kane isabato baba bateje umunsi w'icyumweru batesheje umunsi w'icyumweru cyubahiro ndetse ko bahungabanya umudendezo mu gihugu ubwo rero abadivanisi bose wa karindwi bemeye kwihuza n'igishushanyo ngo uyu murongo bagonze banze kubwirwa ko bateje umutekano mu guhungabanya umudendezo w'igihugu n'umutekano w'igihugu baravuga bati aho kugira ngo twicwe tuzira ko twateje intambara n'umudendezo n'umutekano muke mu gihugu reka tuyoboke nta kibazo kuko bakibuza ariko icyo gihe nibabikora bazibuza umugisha w'Imana kandi bazadindiza ubukungu bwaje reka rero nshuti bavandimwe torero ry'Imana n'ubwoko bw'Imana buzarenganywa buzagira ku buryo akaga kazagira kazabarya kazagira ariko itorero ryo n'itorero nka systeme itorero rihagaze mu mahame rigishingwa ryari rihagaze mu bintu bibiri ryari rihagaze mu mahame rihagaze no muri systeme ariyo mpamvu uyu munsi umubwiriza yajyaga kubwiriza ku itorero runaka nibareke ko agenda sisteme itamuhaye urwandiko ariko usubiye ha mbere mu matorero ya mbere wasangaga itorero ry'Imana ry'ubwaryo umuntu iyo ahagurukaga atarakajagari yaragendaga akabwira itsinda rya Venese ko agiye kubwiriza irunaka akagende ariko uyu munsi sisteme ni ngombwa ko ibanza kujogora uwituma n'uwidatuma wubahiriza sisteme ikamutuma utayubahiriza ikamureke by'ubwaryo itorero rizagera ku rwego rwaho rihakana ukuri ryari rihagazeho nirirangiza risigare rirwanya baririmo cyacu 12 ni Satani aragenda arwanya bo mu rubyaro rwe basigaye bitondera amategeko ntabwo ari urubyaro rwose ruzarwanya oya ahubwo nabo mu rubyaro rw'Imana basigaye bitondera amategeko y'Imana bivuze ko rero mu rubyaro hari ubwo bazaba barimo ariko batitondera amategeko y'iki y'Imana shuti muvandimwe uyu mwanya ndifuza ko nawe iki kintu cyumva neza ugisobanukirwa neza wumve ikimana imivuga wumve icyo umugambi w'Imana uri muvuga muri iki gihe wumve icyo Imana ishaka mbese bizagenda gute bizasoza gute mbese bizarangira gute mbese umugambi w'Imana uzasoza gute mbese ku Imana yabitangaje bizagenda gute mbese nshuti muvandimwe aho ibi bintu bizasoza bite umugambi w'Imana muri iki gihe umugambi w'Imana muri iki gihe cyacu turimo uzasoza ugaragaza neza ko mana yanjye uzasoza ugaragaza neza ko Imana y'ubwayo ariyo yibereye ku murimo bizasoza bigaragaza neza ko Imana y'ubwayo yihagarariye ku murimo kandi umurimo wayo nta kizawutangira nta kizawukoma mu nkokora ubwo murimo wayo nta kizawukoma mu nkokora shuti muvandimwe ndagusaba kugira ngo uyu murimo utazakoma mu nkokora nawe urebe icyo Imana ivuga turimo turabona icyo Satani arimo akora arimo arahagara amagara ubwoko bw'Imana ubwo ahamagara ubwoko bw'Imana
ndese wowe witeguye guhangana n'intambara ziriho muri iki gihe azigaragaza satani nk'umurwanyi azigaragaza nk'umuntu urwanira ukuri azigaragaza nk'umuntu ushaka ineza ku bantu ariko azaba ashaka iki nta kindi azaba ashaka kugoreka ibyanditswe byera aha aya magambo nari ndimo nyasoma mu ntambara ikomeye cyane mu ntambara ikomeye ku ipaje yaho ya 415 satani azigaragaza cyane nkurengera uburenganzira bw'umuntu azigaragaza nk'umuntu ufite icyo ashaka kugeza ku bwoko bw'Imana azigaragaza cyane kandi uwo mushukanyi ruharwa azumvisha abantu azumvisha abantu azabumvisha iki kwabakoze abakomezi abakorera Imana aribo bateje iki akaga mbese uri mu bakorera Imana niba uri mu bakorera Imana uteje akaga niba uri mu bakorera Imana uteje akaga ariko niba uteje akaga hagarara kigabo hagarara urwani intambara hagarara urwane uneshe kandi nzi neza ko nuhagarukanesha ugahagarara muri iki gisoza amateka y'isi uzasoza intambara winesheje aha rero niba yarari kumwero w'ubutaka uyu munsi abantu bose bakaba barimo bicwa n'inzara zishingiye ku ntambara zaturutse ku Burusiya na Ukraine aha harimo aragaragaza ko azasoza iki kibazo akigezeho iki kibazo acyujuje isi azasoza iki kibazo akirangije abantu bose bakozweho ba inzara ibateye bumvise ko nubundi nta kindi bakora keretse ko kuyoboka inyamaswa kandi biranditse ngo abantu bose bazayitangarira keretse gusa abafite ikimenyetso cy'Imana niba abantu bazayitangarira inshuti muvandimwe mbese bite wowe abantu bose bazayitangarira mbese bite kwa abantu bose bazayitangarira nibayitangarira mbese twebwe duhagaze hehe ndagira ngo mwaya magambo nabasomeye ari mu yavuga kuboneza imico ndagira ngo mbasomere andi magambo ari ku ipaji ya 84 mwumva icyo dukwiye gukora ni ubutumwa ko basore ku ipaji ya 81 kujya mbere kandi uzamuka nifuza ko nagombye kugaragaza ubwiza bw'imibereho ya Gikristo uhereye mu gitondo cy'ubuzima bwe umukristo agengwa n'amategeko agengwa na umukristo agengwa n'amategeko agenga ibyaremwe kandi akagengwa n'amategeko y'Imana bityo akajya imbere ndetse akazamuka ashikamye buri munsi arushaho kugera kwegera urugo rwe rwo mu ijuru ari ikamba ry'ubugingo rimutegereje ndetse n'izina rishya ritazwe n'umuntu wese keretse urihabwa ibyashyo igice cy'akabiri murongo wa 17 ahora agwiza ibyishimo ngo uwo umukristo uzanije ahora agwiza ibyishimo kandi cy'akabiri agakuza ubutungane ngo umukristo ugomba kunesha agakuza ubutungane cy'agatatu akarushaho kubintungane ikindi iterambere rya buri mwaka rigenda riruta iry'umwaka w'ubanjirije no kuvuga ngo ibihe nari mfite mwuno munsi ibyejo sibyo nzaba mfite ahubwo ibyejo nzaba mfite ibihe bikomeye nzaba mfite ibihe bigaragara rwose ko ari ibihe byo mu Mana ubwo rero bya bihe mfite byari none byo kubana n'Imana ejo ngomba kurushaho ntago nkeneye ko subira inyuma ngomba kurushaho Imana yahaye abasore urwego bagomba kurira twese yaduhaye urwego tugomba kurira
n'uruherero n'urwego ruturuka kwisi rukagira kwihe bega hejuru y'urwo rwego hari imana izina ry'imana ihabwa icyubahiro kandi kuri buri ngazi hagera umurasire w'umucyo urabagirana ubwiza bw'imana shuti nubwo aho waburi haba ari hasi humura kuri buri ngazi uriho umurasire uturuka mu ijuru kugeraho izina ry'imana ihabwa icyubahiro ubwo kugeraho rero imana iba yitegereza aburira urwo rwego ikaba yiteguye kubohereza ubufasha igihe babaye nk'abarekuye gato kandi intambwe zabo zikagwaguza ni ukuri vuga mu magambo yuzuye imbaraga ko nta muntu n'umwe wurira urwo rwego wihanganye kandi agacogora utazashobora kwinjira mu rurembo rwo mu ijuru umuntu wese uzashobora kurira rwa rwego akagerageza kurwurira atera intambwe kuri buri kantu kose tugenda nubwo waba uri umunyantege nke hanyuma y'abandi ariko uri ku rwego uzarugeraho hejuru hari imana nubwo waba uri ku mutambiko wo hasi muri iki gitabo hari pica bajya berekanamo iyi pica iranezeza iyi pica ni urwego ruzamuka urebye kuri kariya gasozi ugaragaza n'esikariye ni nk'urwego bashyizemo kuri buri ntambwe iyi aha ndimo ngaragaza ni esikariye yo hasi ariko iyo ugeze kuri ya esikariye aho umuntu atabasha kureba buri muntu wese abona umurasire umukwiriye buri muntu wese ku ntambwe ku rwego rwo hasi no kugeza ku mpinga imana iriyo niho iri ireba wa wundi wo hasi ugwaguza ikamwongera imbaraga ireba wa wundi wo hasi ufite ibibazo ikamwongera imbaraga iyo uri mu rwego ikibazo mbese uri ku rwego Satani ashyira ibigeragezo byinshi imbere y'abasore akina umukino ugamije guhitana ubugingo bwabo kandi nta nubwo nta buryo na bumwe asiga atagerageje gukoresha ngo abushukashuke kandi abarimbure mwumve Satani nta buryo na bumwe asigaza kugira ngo atarimbure abantu iki kintu mucyumve neza nta buryo na bumwe nigize nkomoza ku bijyanye n'umucyo abantu bavuze abanyamadini benshi baravuze ngo abantu bahagurutse bavuga ngo bajye gutura mu byaro ngo ese imijyi izabwirizwa nande bakirengageza ko inyandiko zivuga ngo abazabwiriza imijyi bazabakomotse mu byaro cya kabiri bakirengagiza ko hari abantu bazava mu mijyi imana izashima ko baguma gusa mu mijyi bo bazayibwirizamo muzi ikosa ryabaye iyo abayobozi b'amadini bavuga bati abantu b'imana basomye mu mucyo bagiye mu cyaro bakabwira abapasiteri mu dukorera urutonde rw'abantu bagiye mu cyaro ese kana kagiye mu kiye kirere agiye muri iki bagamagara umupasiteri waho bati pasiteri hari umwizera wacu witwa kana kuje kandi uwo mwizera uje yari asanzwe adufasha umugerageze mukorana umurimo ni iki cyabaye none abantu bageze mu cyaro nuko abapasiteri barwanye kugumana abantu ngo bagume mu mijyi noneho barangije bohereza intumwa mu byaro zivuga ziti aba bantu ubwo bagiye mu byaro birashoboka ko bagiye kuvuga cyangwa se bagiye gukorerayo ni byiza babwira abapasiteri ati mwirinde abo bantu mwirinde abo bantu iryo ni ryo kosa rya mbere ryabaye abafarisayo 23 bazagirwaho n'amaraso yabere uhere ku yabere abantu bagiye gutura mu byaro biteguye gukorana nabo nuko noneho intambara zivutse uko intambara ivutse mu isi ngo mu ijuru baba barimo bategura ikindi kintu zimaze kuvuka mu isi imana ihita itangaza umucyo abana basobanukirwa ku itorero rivuye ryavuye mu nsengero rigiye mu ngo rigeze mu ngo ritangiye kwinjira mu butayu mumva umurongo w'itorero itorero ryari mu nsengero
Covid irivanamo n'amatangazo ya leta amunyedini wari kuyemo nta numwe atangaje iryo tangazo ryo guhagarika gusenga n'amatangazo ya leta noneho aryinjira mu ngo kandi inyandiko zirahari zerekana ko itorero ryagombaga kujya mu ngo ngo abantu biga imana bari mu ngo imiryango yiga iby'imana noneho nibamara kwiga imana bo n'umuryango umugore n'umugabo begerana abana begerane basobanukirwe n'iby'imana mba umugabo wajyaga wihisha mu nshingano nivuga kwihisha mu nshingano warabaga wihisha mu nshingano akabyuka mu gitondo agakara bagasiga umugore mu rugo akajya mu rusengero agiye kwihisha mu nshingano akaba atajyana n'umugore we cyakora kiyo zishoje ari na rimwe rimwe na rimwe itorero rifasha abo bagabo rigahita ritegura akanama kadasanzwe ukajya kumva umubwiriza bashoze ngo kanaka narunaka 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 basigare ukiyumvamo umugore agataha wenyine yaje wenyine atashye wenyine arya yageze mu rugo ararya cyangwa aragutegereza hari abagabo benshi rero bishe mu izo nshingano bamaze kuzihishamo bananirwa kumenya ikimana yakoze abo rero bihishe mu nshingano kuri buri ntambwe umucyo w'Imana ugiye usohoka ntibawumenye bagumye kwihisha mu nshingano kandi ntago mbarenganye babarenganye uteze ikaruvari bajyanye Yesu bageze ikaruvari baramubamba basohoza ibyanditswe abambwa n'abayuda baramubamba isaha yo gutamba kubw'akamenyero Yesu aratangaje ari ku musaraba ngo byose bigize gute birarangiye ibyo bitambo byo mu nsengero birashoje ni nge gitambo kizima bamaze kuvuga ko birangiye barangije bagira gute isaha yo gutamba barirukanga bagezeyo umwenda urababwira uti uwo byasuraga yabibabwiye ko byarangiye umwenda utabukamo kabiri bati mwitubuza gukora umurimo burya naha twihisha barangije icyo bakoze niki badoda umwenda bawuhereye hasi bari yaranje intambi bacitse iyo batambye sindasomaho bayikuye baratamba gahunda y'akamenyero barayikora bamaze gutamba uwatangaje kw'ibyo igahunda z'ibitambo zishoje bamusize ikaruvari baje gutamba uko ni nako rero leta y'ubwayo imaze gutangaza ko gahunda zo musengero zibaye zishoje nge nari kwiri atariki bitangazwa ko ishoje nari mu Bugesera mu ntari imwe y'amayange iyo ndayivuze kuko nta kitwaye ubwo twari duhuye n'abandi babwiriza bari mu iyo ntara habuze amagambo avuze ati ibintu birashoje umurimo w'itorero wacu urarangiye mutahe mujye mu rugo umurimo w'itorero rugize gute urarangiye mu itorero ry'iwacu aho narindi twateraniraga noneho twari twagihana mu kibaya twashatse amahema twakoze ibyangombwa byose twabigiye mu kibaya umubwiriza yaje yiteguye inyandiko yazizanye abizera bararitse bimaze gutangazwa pasteur ati ntihagire n'ikimenyetso na kimwe kigaragaza ko aya mahema yararahanga umurimo w'itorero urashoje mujye mu ngozi wanyu ibindi imana izabitangaza kudoda mahema igishushanyo kibonye ko kitabaho n'abayobozi b'ibishushanyo babonye ko batabaho batarya intama abayobozi babonye batabaho batayobora batabonaho bishingano zo mu rugo barateranya barema igishushanyo ihuriro ry'amadini murabizi ko tutabaho tuyobora ingo zacu ngo bidukundire twamenye kuyobora kongregasiyo nini none ingo zacu rero ntitwazishobora
mureke dushakisha izindi nzira tudoda umwenda dusubire mu nsengero ubwabo bishyira amabwiriza n'amategeko bayajyana muri RGB na Minaroke bati twebwe abanyamadini twiyemeje ko aya mabwiriza tuzayakurikiza bati nimugende muyakurikiza ariko tuzajya tubafungurira mu byiciro turebye ko ibyo mwemeje mwabikoze kudoda umwenda abanyamadini basubiye abayuda basubiye abafarisayo basubiye kudoda umwenda barawudoda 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 baranatamba intama bari bateguye gutambira bacika bashaka indi uyu munsi rero abanyamadini bamaze kubona batabaho batarya intama bamaze kubona batabaho batarya intama bati ntibishoboka bategura gahunda zo gukongera guhuriza amateraniro hamwe abantu basubira gusenga barukora igishushanyo cyo kuramya mbere baraziryaga na rubanda tukazitanga n'umutima ukunda tukazitanga tuzi ko ari gukorera Imana kandi koko nta kibazo twarazitanze twarazitangaga umurimo gakorwa bazirya batazirye ibyo ntitwazirebaga ntacyo byatutwaraga ariko mwibuke neza mu matorero yanyu nk'aya badivanisi umunsi wa karindwi mbese burya ari umwe mu wavuze ngo itore ngo mbese itorero ry'Imana ryateranye abantu muri COVID agiye gusubiza ngo ntago mbizi ngo hari keretse tubanje kubirebera ibihamya murebe mu matorero y'iwanyu reka duhere iryacu mu Rwanda hari ubwo mwigeze mwumva Union ivuga ngo nakusanije ibiro bitanu by'umuceri tujye guha abantu bari muri guma mu rugo nubonaho byakozwe uzamenye uko mbeshye hari ubwo mwigeze mwumva Firidi ukomokamo yarakusanije nka Firidi ikajya gukora ibyo bintu nubona byarabaye menye ko aho hantu ahari naba nkabije ariko abizera mu matsinda mu itorero barabikoraga bikitirirwa itorero lokali ry'ubwaryo ryarimo ryo rishaka inzira yo kudoda umwenda mu gihe rubanda ruri mu gushaka gufasha abapfuye n'abishwe n'inzara kugira ngo barebe ko bakomeza ubuzima ry'ubwaryo ryarimo ryicaye mu manama rishaka indodo zo kudoda umwenda risubira kugira ngo ryidodere wa mwenda nyamara kuzamuka ujya mbere inshuti bavandimwe iyo abantu bajya bazamuka bajya mbere abandi bo baba badoda imyenda Satani ashyira ibigeragezo byinshi imbere y'abantu akina umukino ugamije guhitana ubugingo bwabo nta buryo na bumwe asiga atagerageje gukoresha ngo abashukashuke kandi abarimbure ariko Imana ntigera ireka ngo barwane n'uwo mushukanyi itabafashije be bafite umufasha bafite ubushobozi bwose izina ry'Imana yabwiye icyubahiro abatarifatanije no kudoda umwenda batagerageje kudoda umwenda bakoze ibishoboka byose bo bajya mu ijambo bamenye icyanditswe mu cyanditswe bakurikira aho Imana ijya hose nibwo rero itorero iyo umuntu yasohotse mu rusengero ritavanywemo na pasiteri rivanywemo n'imbaraga y'ububasha bw'isi rijya gukorera mu ngo kuko inyandiko niho zavugaga ryakoreye mu ngo kandi rigomba kuva mu ngo rijya mu butayu ntabwo rizasubira mu rusengero keretse rizasubira mu rusengero irizasubira mu nsengero ni iryagiye kudoda umwenda ariko itorero ry'Imana ryo riri mu mahame rishobora kutazaganayo mu minsi ishize twaganiraga n'abantu aho Yesu azabasanga azasanga abantu b'Imana ni ahantu hatatu ahambere ni mu bituro hahirwa abapfa basinziriye mu mwami
aha kabiri ni mu buvumo no mu bihanamanga bahunga karengane aha gatatu ni muri gereza musengero ntiharimo Yesu azagaruka umurimo w'isengero warashoje wararangiye bizitakibarwa zitakiriho a impamvu buzikiriho nuko abapasiteri abayobozi b'amadini batarafata inkoni ngo bakubita bizera barakiyoroheje vuba ha rero baraje babahonde baraje bahonda abantu babirukana kandi ubwo nibyo bizamenyekana ko igihe cyasohoye maze irya somo rivuga ngo hanze mafite intama n'izindi zizava hiryo ngiyo zite ziza zihuze n'itore itore izahita ryirema nirimara kwirema abantu bahurizwe hamwe noneho bakubitirwe hamwe nibamara gukubitirwa hamwe aba bakubita nabo bagi hamwe umumure ni vuba cyane kuzamu kujya mbere ndimo ndavuga mbese ubwoko bw'Imana bugomba kwitwara bute muri iki gihe gisoza amateka y'isi nta wundi wabaye muri iyi si yambaye kamere muntu maze agatsinda Satani uwarushaba nta wundi wabaye muri iyi si yambaye kamere muntu agatsinda Satani uwo urusha umwanzi waba ubushobozi uwarusha umwanzi wabushobozi buhebuje uwo niwe urwanya ikige uwo niwe iki urwanya ikigeragezo cyoze kiza ku basore muri iki gihe Yesu rero ni uturwanirira kuko ni wabaye mwisakanesha ni mukuru wabo kandi abitaho akabagirira muwe zimbitse izina ry'Imana ihabwa icyubahiro ni mukuru wabo mukuru wacu azi intambara yarwanye nazo azi uburyo yarwanye bihebuje bitangaje ibigeragezo turimo duhura nabyo rero nawe arabizi cyane kandi ubwo abizi natwe azaturwanirira izina ry'Imana ry'icyubahiro nimuhumure Yesu yaranesheje mukomere Yesu yaranesheje izina ry'Imana ihabwa icyubahiro muhumure turi mu kaga gaheruka ariko ubwo turi mu kaga gaheruka dufite intare yo mu muryango wa Yuda yanesheje izina ry'Imana ihabwa icyubahiro ubwo yanesheje tuzanesha natwe mbega ibinezeza yageze kwa amagambo numva ibintu bizamutse tuzanesha dufite ibyiringiro dufite ubushobozi dufite imbaraga twebwe muri kamere yacu ntiburimo ariko iruhande rwacu muri Yesu ari mu izo mbaraga reka tujye muri Yesu uwo Yesu rero dore icyo akora ntahuga kubitaho kandi igihe bagerageza kumunezeza biramushimisha umva iyo ugerageza gukora ibyo Yesu ashaka biramushimisha cyane cyane biramunezeza iyo ugerageza kubwira abantu ibya Yesu iyo ugerageza kubwira abantu ngo muve mu bya Yesu biramunezeza iyo basenze amasengesho yabo ayavanga n'umubavu wo gukiranuka kwe bityo akayazamukana akayatura ibana haleluya mana yanjye aya masengesho arayazamura akayatura imana izina ry'Imana ihabwa icyubahiro iyo amaze kuyatura imana rero kwebwe twitwa ko twasenze twavuze ibyo tutazi ayatura imana mu mbaraga za Kristo abashore bashobora kwihanganira ibirushya nk'abasirikare beza b'umusaraba izina ry'Imana ihabwa icyubahiro cya kabiri baramutse bakomejwe n'ububasha bwe babashishwa kugera ku rugero ruhanitse rukwiriye rwashyizwe imbere yabo igitambo cyatangiye i Karuvari nicyo gusa bwishingizi bw'insinzi yabo nihe dukura insinzi ni Karuvari rero yabaye ikibazo ari bene data bamutaye inzira barangije batangira kubera kugurisha umurage wabo zanumva bavuga ngo abantu bikoreza imisaraba
arabicurika arabicurika uko abantu bikoreza imisaraba kandi kera nawe yigeze kuyikorera di amaze kutumuvunnye ahimba izindi ngingo itorero ry'Imana rigizwe n'abantu bagereranywa n'ibikoresho byagutse ndetse n'ibito nta kintu Imana isaba kidashyize ku gaciro ntabwo yitega ku ibikoresho byayo bijyamo ibintu bigenewe kujya mu bikoresho binini Imana ifite ibikoresho byayo umva waba uri muto uzibike uri igikoresho cy'Imana izina ry'Imana ihabwa icyubahiro waba uri mukuru cyangwa utari mukuru wafite uzibyeshi cyangwa bike Imana irabizi izabigukoresha ubwo izagukoresha rero hagarara ukorera Imana hagarara hano ibikoresho baratuga Imana yitega ko umuntu agira icyo ayigarurira bishingiye kujya afite si kubyo adafite kora uko ushoboye kose Imana nayo izemera umuhati wawe kora inshingano iri hafi yawe uyikorana ubunyangamugayo bityo umurimo wawe wose uzemerwa n'umwami icyifuzo ugira cyo kugira ikintu gikomeye ukora nukirengagize inshingano igutegereje izina ry'Imana yabwe icyubahiro shuti bavandimwe Imana iri kumwe natwe torero rizajya mu butayu ryavuye mu itorero ry'ibigaragara rivanywemo n'imbaraga za Satani rivanywe n'imbaraga za leta rivanywemo n'uburyo umunyabugome Satani yateguwe binyuze muri Roma kugira ngo rivemo risoza rigeze mu rugo ntabwo twigeze tubona inzira irigarura mu rusengero mu nyandiko cyakora cyo tuyibona Karuvari nyuma yo kubamba Yesu ubwo abatambyi bihutiraga kujya kudoda umwenda no gukomeza ibitambo ariko itorero nyatorero ryakomereje mu butayu ubwo rero kuva nyuma yuko Yesu agiye agiye mu ijuru itorero ryagombaga kuba riri mu butayu ni nacyo gituma kaga katatugezeho kuko twasubiye inyuma nabonye amagambo avuga ngo itorero rimaze kwangirika rimaze gukurwaho abantu bagerageje kongera kurisubizaho abagorozi ba mbere mu gihe cya Yesu munyumve neza tori igintumwa ryari mu butayu rimaze kuba mu butayu abagorozi ba mbere bagerageje kurigorora bumvise icyo umwuka w'Imana babwiye harimo Martin Luteri yakoze icyo kugorora abumvise batarebye mu bwonko bwa Martin Luteri batajyanye nawe mu mwuka amaze gupfa batireka dukomeze inyigisho za Luteri ubwo itorero yaragiye kurihaguruta ngo risubize mu butayu nuko noneho Martin Luteri apfuye abamukurikiye yishwe nande yishwe na Roma yishwe na sisteme abamukurikiye baravuga ati nitwabaho tudasenga reka dushinga itorero ryacu nuko abaruteriyeni baraboneka abaruteriyeni barakomeza bamwe muri bo basigaye bafite akabango k'ubwenge mu mitima bagiye kwitegereza basanga burya hari icyo nabo bafite cyavuye i Roma baravuga ati ibi bintu mu baruteriyeni ntibigomba kubaho nuko abamethodiste baraza ibi bintu byacu by'abaruteriyeni birasa n'iby'abarumani reka duhindure metode yo gusenga bahindura metode bayirambyemo batageze iyo bajyaga baba ba metodiste baba ba metodiste aba rero bamaze kuba ba metodiste bakomeza icyo giye kuzamuka mu murongo nagira ngo mwumve umurongo
watakaye ko abagorozi bacu batageze ku murongo wo gusubiza itorero aho ryahoze. Yohana aje mu butayu asoma imizingo agiye kwisomera mu rusengero asanga atazayumva neza. Yakaseza kari imizingo ajya mu butayu. Ari naho itorero ryamusanze. Noneho kubera ko ryamenyereye rigahora rizamuka rimaze kumva rigasubiraho abantu bahurira ni hehe ni mu nsengero rikajyayo. Paulo na Petero naba n'izindi ntumwa zahoraga zisubirayo zigiye kwigisha mu mwayo masinagogi. Ariko mwumve neza imirimo y'umwami wabo bayikoreraga hanze ku isabato bakajya mu masinagogi, ariko aho bayikoreraga bashoje babije. N'uyu munsi natwe niba Yesu baramugambani barakoze inama yo kwica Yesu izasoza aho Yesu ari inama y'itorero yongeye guterana bamwice. Mu byakozwe n'intumwa Pawulo yahoraga n'intumwa zajyaga mu rusengero zikajya gusenga. Kubera ko uko guhishurwa kukuri kutari kwaragaragaye nk'uko natwe twarubagamo tubona itorero aho abagorozi batagejeje, tubona itorero na sisteme rifatanye kandi bidatandukanye. Aho itorero rigaragariye ko ryinjiye muri cya kindi nababwiraga kimeze nk'aho ari igishushanyo gikomeye. Reka nze mbereke negera ku musozo inshuti bavandimwe. Ntacyo Imana itagaragaje byose birahari. Reka mbereke ikintu kimwe kimwe mu bintu uko itorero ryagiye rigenda rigwaguza kandi ntabwo ari byo ni Satani muhumuye. Satani yagiye atera ku buryo itorero ry'Imana ritakaza icyo ryagombaga gukora. Muri hangana reka nze mbashakire iki kintu kugira ngo ndebe ko nkibona maze nkibasharinge, mara kukibasharinga tukiganireho. Itorero ry'Imana rizagera aho rijya no mu butayu, mbese rizagenda rite? Icyo nshaka kugira ngo turebere hamwe, iri torero ry'Imana rizagera ku rwego rw'aho naryo ubwaryo ritazi uko ryagiye kubera imbaraga y'ikibi yagiye yinjira buruto n'irutoya. Ariko muhumure, Yesu yaranesheje. Itorero ry'Imana ntirizigera riyoba. Itorero ry'Imana abantu benshi ntago barisobanukirwa ngo basobanukirwe icyo uko rikora. Aya magambo ngiye kubasomera ni ikinyamakuru cyitwa Kinyamateka. Iki kinyamateka wenda murakizi namwe cyasohotse muri 2005. Ndagira ngo mwumve uko bo bateguye kurwanya itorero hasohoka bibiri igezweho. Bibiliya igezweho. Amatorero yo mu Rwanda amaze gufatanya na Kiliziya Gatolika gukora Bibiliya mpuzamadini no kuyitangariza abakirisitu. Mwumve neza. Amatorero yo mu Rwanda amaze gufatanya na Kiliziya Gatolika gukora Bibiliya mpuzamadini no kuyitangariza abakirisitu. Ibi ni mpereye ku kinyamakuru kugira ngo ningera ku musozo mwumve akagaho kari n'abagateguye. Ibi natwe ntabwo twari tubizi. Abantu batangiye kumva ko tuvuga rumwe aho kuvuga indimi ebyiri, ubwo Kiliziya Gatolika n'abanyamadini n'abadivanitse turimo ndaza kubibereka. Igihe cy'intambara y'amadini cyashize, ariko igihe cy'amadini y'ibyaduka cyo ntikirarangira. Ndagira ngo rero mbajyane kumva aya madini y'ibyaduka. Ayo madini acengera buri munsi mu gihugu, acengera buri munsi mu gihugu cyacu, ateye inkeke bakizini general, usibye abayashinga n'udutsiko tw'abayoboke bayo. Iyo wibeshye ukayita ibyaduka, intambara irarota.
iyo uvuze ko bene yo bakorera mu kajagari birushaho kuba bibi iri jambo kajagari ndagira ngo tugiye kuri sesengura turijyane itorera aho twahoze natwe turirimo nuko twari turirimo nubundi aho twakoreraga ako kajagari bavuga ibigoramye imihoro ikarakara uwo ni padiri wabyanditse ndaza kumubere ko wari ako kajagari agiye kugasobana nuko utagira urusengero maze amanywa n'ijoro imanda zikomoma ku gasozi hagati y'amazu mu mazu rwagati no mu ngo ni ugusingiza uhoraho akajagari mutekereze y'amateraniro y'amavuna twakoraga muri cya kindi nababwiye kivugurura hirya aho twakoreye amateraniro amavuna twakoze muri ryavugura n'ibwiriza butumwa ako kajagari no gushyira bafure ahabo bavugire bavugiye haba mu isoko twashyiragamo tugakora mu isoko twashyiraga hagati y'amaduka abantu tubabona tugashyiraho ibyo ni byo bo bisa kajagari mbese ntaho bitanuye n'imandwa zo hambira we ni padiri wabivuze amagambo menshi urusaku rushyira hejuru umuziki unyura mu ndangururamajwi bitanga ambiance maze bigata injyana abahisi n'abagenzi bagahundagara umva ikibazo cyagoye kiliziya Roma ubwo twebwe twabuze abapadiri bahagije umve muri kajagari ikibazo gihari abapasteri babo bayo madini ntumenya aho bavumbutse bo rero iyo bafata abapasteri ni umuntu wese wambara karuvati akabwiriza ntumenya aho bavumbutse bavumbutse he rero uwari umuboyi Yesu ashimwe uwari umuboyi uwari umushumba w'inka urangije uwa kane cyangwa se uwa gatanu yikunkumuramo umubwiriza kabutindi maze yakwanzika asobanura bibiliya ukaba wakeye kuko abifite impamyabushobozi y'ikirenga ikitubwira ku kajagari bavuga icyacumi cya buri kwezi icyacumi cya buri kwezi gihita gisobanurwa cyane maze umusaruro ukaboneka icyacumi cya buri kwezi gihita gisobanurwa cyane maze uwo musaruro ukaboneka rimwe na rimwe ako kayabo kakagenda nka nyombere reka ngere ko aya magambo asurinye niba rero tumaze gutera intambwe yo kugera kuri bibiliya mpuzamadini niturushe guhuza imikorere y'iyobokamana mu majyambere mu burezi turengere cyane uburezi kuko bimaze kugaragara ko leta y'ubwayo nayo idutungura ubutitsi ugasanga iby'amashuri buri gihe bihinduka isura nk'aho bitagira gahunda ku bijyanye n'uburezi mu mashuri hakwiriye indi bibiliya nshya ihuza leta n'amadini ubu ni padiri Karekezi wavuze ibibiri aza kugira ngo byasohotse hehe ni muri kinyamateka dore ababisohoye mbagere hepfo nubwo bitari ngombwa kugira ngo ngere ku musozo wabasohoye iyi nyandiko abasinye kuri iyi nyandiko uwa mbere hejuru reka wenda mpere hano mu myanzuro yafashe bamaze gusuzuma raporo burundu yerekeye umushinga basanze bakwiye gutangariza aba bantu bikurikira icya mbere bashimye umurimo wakozwe n'umuryango wa Bibiliya mu Rwanda mu rwego rwo gusobanura Bibiliya mu Kinyarwanda y'iki gihe cyiswe biri ijambo ry'Imana cya kabiri bemeye ku mugaragaro ko Bibiliya ijambo ry'Imana ikoreshwa mu madini na Kiliziya Gatolika no bemeye ku mugaragaro ko Bibiliya ijambo ry'Imana ikoreshwa muri Kiliziya Gatolika mu matorero y'abaprotestani no mu itorero ry'abadivanisi umunsi wa karindwi ni igikorwa cyaturutse ku bufatanye bwabo ubufatanye bw'abadivanisi n'aba bantu twarimo tuvuga kwifatanya n'itorero na leta n'abadivanisi rero batangiye kera barashishikariza abakristo n'abandi bantu bose baharanira kumva kwakira neza iyo Bibiliya nk'ubukungu bwiyongera ku bundi bugenewe bafite inyota yo kurushaho kumenya ijambo ry'Imana no kuryoherwa nayo mu Kinyarwanda cy'iki gihe kandi cyumvikanyeho baributse ko Bibiliya zari zisanzwe mu Kinyarwanda arizo Bibiliya yera Bibiliya ntagatifu zizakomeza gukoreshwa
biri ijambo ry'Imana ije kuzunganira no kuba ikimenyetso gihoraho cy'ubumwe bwabo muri Kristo Yesu umukiza wacu w'abantu bose. Mbese mu itorero ry'Abadivanise ibibiriya abayizera n'abapasteri bajya bayikoresha ni ikimenyetso cy'ubumwe rero bwabo bw'itorero na Kiliziya Katolika. Ikimenyetso cy'umwe gukoresha ibibiriya ni ikimenyetso ryasoje rero abahagarariye Kiliziya Katolika Musenyeri Alexis Habiyambere abisinye bisoza uhagarariye amatorero Protestanti Musenyeri Onesiforo Rwaje abisinye bisoza Pastor Ramon Rugerinyange nawe abishyizeho umukono kwihuza na leta. Itorero rizageraho ryihuza na leta. Byarakozwe cyangwa ntibyakozwe? Kandi twabonye neza ko iyo umudendezo w'idini iyo abantu batangiye guhatirwa na leta gukurikiza amabwiriza y'idini aho hana abantu basengere ntibahaba hari ahantu Imana ikivugira. Ahana amabwiriza y'Imana yavugiraga iyo leta yatangiye kuza kuyatangira amatangazo n'amabwiriza yayo ijwi ry'Imana ntiriba rikira aho hantu. Mu itorero ba Pawulo basengeragamo bagirizagamo ntago leta yarahatinyaga ntibahajyaga nicyo cyatumaga buri masabato na Yesu ubwe buri masabato barajyagayo kuko nta kibi cyari gihaye. Ariko uyu munsi kibi cyaje hahandi aho leta yatinyaga uyu munsi cyarahageze. Pawulo rero icyamujyanaga mu rusengero nuko icyo gihe leta ni yarebaga idini ikahareba nkaho Imana iri ikatinye ariko yarahatinyutse. Shuti bavandimwe bazatwica kandi bazakwica nuguma mwibi bintu nuguma muri ibi bintu. Reka negere ku musozo ndegera ku musozo ndifuza kwegera ku musozo nsoma mu byakozwe n'intumwa muri Bibiliya igice cyaho cya karindwi. Stefano yiregura. Mwumva icyo Stefano yireguriraga? Uyu munsi ni nacyo abizera bazasoza nawe biregura. Aho Stefano yapfiriye ni naho abandi bazapfira ni nako bizagenda. Umutambyi mukuru aramubaza ati umurimo igice ibyo ni ibiki? Ibyo mushaka kumenya murabihera ku murongo wa munani. Mpamvu usomye aka kantu ni ukugira ngo njye ku murongo wa mbone uko njya ku murongo wa munani mumenye ibyari byo. Abayuda bafuta Stefano bamutera amabuye. Mbese ni bande bamufashe? Ni Abaroma? Ni Abasiriya? Abayuda? Abo tuganira kuri urubuga itorero ry'Abadivanise ni ipica y'Abaroma y'Abayuda sorry ni ipica y'Abayuda. Stefano wari wuzuye ubuntu bw'Imana n'imbaraga yakoraga mu bantu ibitangaza n'ibimenyetso bikomeye ari nako abantu bamwe bo mu masinagogi biyita iy'abari Berudiya n'iy'Abanyakureni n'iy'Abanyakeri Alexandria n'iy'Abanyakirikiya n'iy'Abanyaziya barahaguruka bajya impaka na Stefano nyamara ntibabasha gutsinda ubwenge bwe n'umwuka bimuvugisha. Nuko bagurira abo kuvuga bati twumvise avuga amagambo yo gutuka Imana yo gutuka Mose n'Imana bosha abantu bakuru n'abanditsi baramusumira baramufata bamushyira abanyarukiko baramuhagurukira abagabo b'inyoma baravuga bati uyu muntu ntabwo asiba gutuka hera n'amategeko kuko twumvise avuga ati Yesu w'i Nazareti azasenyanu kandi azahindura imigenzo twahawe. Mwumva icyo azahindura ni imigenzo twahawe. Abicaye mu rukiko bose bamutumbiriye babona mu maso ha Stefano harasa n'aha marayika izina ry'Imana ihabwa icyubahiro. Stefano bamujyanye mu rukiko bagurira abantu bati uyu mugabo yatutse amategeko ya Mose atuka n'Imana none turamusaba ngo mumucire urubanza. Ni bande bamujyanye? N'Abayuda. Mu isoza ry'umurimo Abayuda bashya nibo bazafata iya mbere. Twaba turi kumwe kuri rubuga yaba uzabyumva uri umuyuda uzafata iya mbere guhiga abo wabonye mutari ku murongo umwe. Baramujyana abanyarukiko bagica urubanza bagiye kubona mu maso ha Stefano hararabagirana ariko banga kwica umuntu cyangwa kumucira urubanza batubise ibyo avuga. Hano Bibiliya irambwira ngo bamuha umwanya noneho Stefano ariregura. Amaze kwiregura
atangirira iby'amateka bagombaga kwiga aragenda arabivuga arabisobanura arabitatura avuga uburyo Imana yamuhamagaye yamagaye ahera kuri Aburahamu twatangira Imana imuhamagara arazamuka uburyo ahamagaye Yesu avuga uburyo Abayuda bamwishe maze barangije baramujyana bamutera amabuye ngo wa 54 ngo babyumve ibyo buhamya maze gutanga ngo babyumve ni iki kizatuma abantu baterwa amabuye nibazamura ubuhamya dutanga bazamure ko Yesu akiza bazamura imbaraga zo kunesha bazamura imbaraga zo kugaragaza ukuri nibazizamura ibendera ry'Imana bakarigaragaza ngo babyumve batyo bazibaranywa n'uburakari baramuhekenyera amenyo ubu naha byashoboka ko harimo abarakaye Bayuda mwe Bayuda Bayuda naha byashoboka ko barakaye kandi harabashoboka ko bazarakara bazabiranywa n'uburakari maze bamuhekenyera amenyo azashiramo ariko ngo ariko Stefano yizumuka arararama atumbira mu ijuru abona ubwiza bw'Imana na Yesu bahagaze iburyo bw'Imana aravuga ati dore mbonye ijuru rikingutse n'umwana w'umuntu ahagaze iburyo bw'Imana barasakuza bati biziba amatwi bamugwirira icyarimwe baramukurubana bamuvana mu murwa bamwicisha amabuye abagabo bamushinje bashyira imyenda yabo ku birenge by'umusore witwaga Sawuli aha reka babwire baramufashe bamuvana mu murwa baramukurubana bamujyana hanze y'umurwa bamutera amabuye arangije ati bantu b'Imana mbonye ijuru rikingutse kandi bababarire natwe abavuga iby'ubutumwa bwiza abavuga ko biyunze na Kristo abavuga ko dukeneye kujya mu ijuru kandi abavuga ko Kristo agiye kugaruka turavuga tuti nubwo wadutera amabuye ntacyo bitwaye nubwo wayatera ntacyo bitwaye bizasoza ijuru rishingutse bizasoza Imana itangaje ibyayo bizasoza imbaraga z'Imana zigaragaye hano mu isi kandi bizasoza abana b'Imana bujujwe imbaraga kandi muri icyo gihe cy'akaga bazaba banezerewe imbaraga z'Imana zizaba zikora mu mitima yabo bazaba bumva kurenganywa bimeze nko kurya umutsima bazaba bumva ako karengane ari isabune umukwe arimo akirije akubisha umugeni we bazanyurwa nabo bazasanga ako karengane kuko atagera amahugu ntacyo bitwaye hahirwa barenganya kuko abarenganya bo bazagurushwa igihumure n'ibyenda kubaho kandi Yesu agiye kugaruka ibimenyetso twabisomye twabitangaje twabivuze kwa madini n'amatorero igihe azanjirwamo n'imbaraga za leta abayasengeramo bakwiye gusohoka bakajya mu butayu bazaba barageze mu gihe cyo kurema igishushanyo kandi uzayajyamo kumvira azaba agiye kuramya igishushanyo cy'inyamaswa kuko cyaremwe ntigikorera mu muhanda ntigikorera muri RGB cyangwa n'ahandi gikorera mu nsengero icyicaro cy'igishushanyo cy'inyamaswa kiri mu nsengero aya madini yacu azasigara ari itorero ry'abapanekote ari itorero ry'abarokore ryanditsweho iyo operation ariko amabwiriza n'ibiberamo bivuye i Roma hitamo mbese uremera kurenganywa n'ubwoko bw'Imana ukazibukira igishushanyo n'inyamaswa yayo n'inyamaswa mbese uremera kwifatanya n'ubwoko bw'Imana kuko twabonye muri Danieli n'ibyahishuwe ko umuntu uzahitamo kwemera kuyoborwa n'imbaraga z'umuntu zidahuye n'ubushake bw'Imana azaba avuze ati Imana mpisemo kuyoboka inyamaswa n'igishushanyo cyayo ibindi jyana nkuraho muri aya masaha sita ndagusabira kugira ngo uhitemo ndagusabira ngo niba warize nabi uhagarare usubire mu nyandiko ntabwo ngusabye ngo wemezwe n'ibyo mvuze kuko njye sinshobora kwemeza umuntu hari umwuka w'Imana uhari ndagusabira ngo umwuka w'Imana umusabe ngo ibi bintu navuze byambabaje cyangwa numva ntasobanukiwe neza mbese ibi bintu ni ukuri jya muri Bibiliya jya ku mavi jya mu rwiherero usabe Imana nubona ibi bintu Imana itabigusobanuriye uzaba udasenga neza
Imana yiteguye gutanga imbaraga zayo z'akabura nkomye kugira ngo isoze amateka yayo ibumbiye hamwe ubwoko bw'Imana ihumbiye hamwe abashaka guterana kwera ibumbiye hamwe abashaka kwihana ibumbiye hamwe abashaka gukomeza cyane kuba mu ruhande rwayo kandi ndagusabira shuti muvandimwe niba nawe ushaka ko Imana ikomezanye nawe Paulo Stefano nubwo yatewe amabuye yagiye mwije azajya mwijuru kandi nubwo abagaragu b'Imana bagiye bahura n'izi ngorane barenganijwe babikikamba ry'ubugingo mbese muri iki gihe cy'akaga ubwoko bw'Imana rubifata buti burahagarara bushikamye kuko Imana yavuze burahagarara bushikamye kuko Imana yatangaje gusa fatira Imana ku ijambo wavuze ku bwoko bw'Imana niba ugushaka bikwisunga amasezerano yawe bukavugurura imibereho yabyo bazaba naho ari Imana yavuze yatangaje Shuti rero bavandimwe reka mwuka wera reka mbaraga z'Imana asabe ingo zacu asabe imibereho yacu asabe mu buzima bwacu kandi twe kunini Imana umwuka azatwigisha azatuyobora mu kuri kose azatuyobora azatuganisha mu cyanditswe bivuga mu kijambo ry'Imana kandi shuti muvandimwe niwihebende mwuka w'Imana arahari azakomeza kuvuga no gusobanura ibyawe azavuga icyo bibiliya yavuze azavuga icyo umwuka mutumwuka wanuza uvuga kandi azatuyobora mu kuri kose ntago abakurikira imana bazigera bayoba izina ry'Imana irahabwa icyubahiro ndakwifuriza kumvira imana ndakwifuriza kugendana nayo ndakwifuriza rwose pe ndakwifuriza guhitamo neza guhagarara ku mategeko y'Imana kugira ngo nurenganywa uzazira amategeko y'Imana Yesu Kristo we ushobora byose uyu munsi aturengere kandi ahagare mu ruhande rwacu kandi ubugingo bwacu wishanwe na Kristo mu mana nicyo nifuriza namwe mbifuriza mu izina rya Yesu.